Ah uyo mageze. Njambura uko mbigenza. Tubiye mu bibabaro. Ukomere. Ntabwo byoroshye. Ntabwo byoroshye ariko mwishuri hari Imana. Imana igiye igabanya imisonga y'imibabaro. Imana ifite inzira nyinshi nyuzamo ibintu. Ukajya kubona ukabona biroroshye kandi utabonaga ko bishoboka. Ubuhamya bw'ubupfakazi burandya ariko niba hari n'ahantu nanone naboneye Imana niho. Nabonye Imana nta bantu bahari. Nabonye Imana abantu bose bagiye. Nabonye Imana mugabo adahari yagiye. Nabonye Imana abantu bakwanze. Nabonye Imana abantu batibuka. Yewe nabonye Imana n'abana banjye twabonye Imana. Mana we nari nka ya nkingi ya mbona bihita. Nta cyerekezo cy'ubuzima pe. Ariko haleluya. Haleluya. Imana ni nziza ibihe byose. Imana ni nziza. Imana nakunze kuvuga ngo ni Imana y'umuntu w'umuntu udafite kirengera. Ni Imana yihagishe. Ni Imana mu bumana bwayo izi ibyo ikora no mu mibabaro duhura nayo no mu ntambara duhura nayo. Ni Imana izi ibyo ikora. Imana izi icyo ikora ku buzima bwanjye. Njyewe hari aho nageze ntubwenge. Bo haleluya amen. Aho hantu narahageze mbura iyo ndeba, mbura aho njya, mbura mbese mbura icyerekezo. Mfata utwenda twanjye ntushyira muri amverope y'umukara. Manuka gatoya munsi y'umuhanda ndahareba. Nubwo nari umwana mutoya mpageze nibaza ahantu ndi buke makubitanira n'umudamu wari wimukiye Igihogwe. Arambwira ati wanyobora ahantu naha bavoma. Ndangije ndamubwira nti yo ngwino nisanije reka njye kukuvomera. Mbega umubabaro mana yanjye. Narababaye njyewe. Hari igihe ibintu niyumvamo by'imibabaro by'ubuzima. Hari igihe njya mvuga ko hari ibintu by'imibabaro byambayeho byinshi nyine sinanabivuge. Rero numva nshaka kuvuga nkaruhuka. Haleluya. Haleluya. Numva nshaka kuvugira Imana nkaruhuka. Nkaruhuka kuko ni byiza kuruhuka. Nuko. Rero cyaje kugera. Ajya ku kazi ntiyagaruka. Nari buvugeho cyane. Ajya ku kazi ntiyagaruka. 9/6. 9/6 ukwezi kwa cumi. Itariki zirindwi z'ukwezi kwa cumi. 9/6 yari umujaridiniye. Yego. Hari kampani yakoreraga. Hanyuma nyine aragenda ntiyagaruka. Muri iyo minsi akajya ambwira ati ariko ngusigiye abana babiri. Washobora kubarera. Mbona nakugize nakwishe mu mutwe. Mwarimu wanjye ubu ni madamu wa Zigirinshuti Michelle. Yego. Ibintu mvuga ni ibintu bifatika. Bifite ibihamya. Hanyuma arangije ati nari nzi ko wapfuye none uracyariho. Arambwira ngo ntago nzi kuroga. Ntago nzi kuroga. Arambwira ngo ntago nzi kuroga. Ariko nzabushaka.
Yes. Arabikwibwirira gutya. Arabinyibwirira. Nzi ko nta murozo yifa kuvuga yuko azaruga. Yarambye ati ntabwo nzi kuroka. Ariko nzabushaka. Agira ibyago abimbwira papa wanje amwumva. Papa wanje ibyo mbibamo ndababara ndahangayika pe. Yego. None abana bakajya bambwira ngo mfite mama wanje. Bambwira ngo mfite mama nkarira cyane nkavuga ngo oya ngo nago mama mfite mama wanje nago namera gutya nago nabaho gutya ni nago bishoboka nkarira igihe kimwe ndakaraba amaje gukaraba nisiga ku mavuta y'abana bi yaraje aramfata arankubita ankandagira mu gatuza arambwira ngo arashaka ko ngo ndashaka ko nzakwica ntihazagira n'umuntu umenya urupfu wapfuye wowe urisiga amavuta y'abana banjye nkande ikintu kimwe cyaje kumbaho rero nacyo gikomeye gikomeye sanga satani kuko ni umugome noneho rero kuko kwa kundi maboko yajyaga nyitambika hanyuma nyine kuri iyo tariki nibwo ninjiye mu rugamba na none rw'imibabaro kuko kubabazwa ariko n'urugamba rukomeye n'urugamba rw'imibabaro itangaje bari bifashemo uno buhamya mutange neza ya ariko haleluya zaburi nshya Yes, bakunze bazabona icya twongiye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Turefuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Mugubwe neza aho muri hose kandi ukuboko kwiza kw'Imana gukomeze kubabaho mu byo mukora byose. Ndifuza ko buri muntu wese wahisemo gukurikiza Zaburi nshya yakongera kubona Imana mu buzima bwe. By'umwihariko wowe ukurikiye kino kiganiro, ndumva nifuza cyane ko waza kubona Imana, waza kumva Imana binyuze muri uyu mubyeyi Imana ituzaniye. Reka tumwakire mu izina rya Yesu Kristo, aratangira dusuhuza atwibwire, hanyuma tuze kumugiraho umugisha, twumve Imana ivugana natwe binyuze muri we. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Kankuri Priscilla. Nkaba nsengera ahantu bita mu Gaseke. Mu Gaseke. Muri paruwasi ya Shyorongi. Yego. Nkaba ndi umuririmbyi muri korali ya mbere yitwa Siloam. Yego. Aho ngaho akaba ariho nkorera umurimo w'Imana. Nkaba ndi no muri komite y'ababyeyi. Yego. Ibindi Yesu aduhana umugisha. Amen. Yego, hanyuma uraza kumanura mikrofoni ho gato cyane kuko abakunzi bazabona icyo bagiye batubwira ko babifuza kubona umuntu neza mu maso rwose. Nk'aho ngaho rwose biraza kuba byiza cyane. Hanyuma Priscilla, tugize umugisha wo kukubona kandi twizeye neza yuko Imana iri kumwe nawe kandi harimo byinshi turibuze kukungukiraho. Mbere yuko dutangira tuganira, Priscilla, ko umaze igihe kinini uzi Zaburi nshya niba ntibeshye, kuki utajya guza gutanga ubuhamya? Maze igihe kinini cyane rwose, rimwe na rimwe nkanabakurikirana, ariko nagiye nifuza kubana namwe bikananira, biciye mu buryo bwo kutamenya inzira umuntu yanyuramo kugira ngo dukorane iyi gahunda. Yego. Rero muri njyewe mfite byinshi cyane. Ufite byinshi rwose. Mfite byinshi cyane Imana yagiye inkorera. Yego. Nagiye ntekereza kera nkavuga nti Imana ningirira neza. Yego. Nzandika igitabo kijyanye n'ubuzima bwanjye. Yego. Birananira. Ndongera ndibaza nti ahari ibyo Imana yagiye inkorera. Yego. Nzabicisha mu ndirimbo, ndangira n'indirimbo. Yego. Kurari yanjye inshuro nyinshi hari igihe irimba indirimbo zanjye. Yego. Nkabaho nzabinyuza mu ndirimbo, niyo nasohora indirimbo imwe. Nkumva bizaba bimfashije. Yego. Ariko byibura nanjye ngira ikintu. Yego. Mvuga kuri Yesu cyangwa se nsiga imusozi. Yego. Hanyuma nabyo birananira. Nabyo birakunanira. Hanyuma rero mu bihe bitambutse nabwo ndatekereza ndavuga ngo ariko ko ibintu byose nagiye ntekereza byananiye
ahari wabicisha mu gukina filime yego ndanabitegura ndanabyandika hanyuma rero mfite umwana nange Yesu yampaye Yesu yampaye abana benshi mu buryo bw'umwuka yego arambira atari ko ko ibi bintu mbona gufite ibintu byiza yego wagerageje tugahamagara Brazil ko yadufasha byaba ngombwa wenda nibyo bintu bya byo gukina filime wenda ko yazana bigufashamo cyangwa se ubu buryo nabwo ko ari bwiza wakurikirwa n'abantu benshi yego numva biramfashije cyane niko kuguhamagara rero yego murumva ko dushonje duhishira abakunzi baza burishya uyu mubyeyi Imana yamutuzaniye ku buntu rwose tugiye kumva ubuhamya bw'ubuzima bwe ariko umuntu akimara kukumva ku bantu bamenyereye kumva amajwi y'abantu umuntu arumva yuko bimeze nk'uwasaraye no gusarara ni ku ijwi rimeze bimeze bite mu muri iyi minsi muri ibihe bitambutse nagiye nagize ikibazo cyo kurwara ubuhumekero nagize ikibazo cyo kurwara ubuhumekero ariko nabyo byaturutse kwa Satani yego kuko naciye muri scanner ejo bundi yego basanga nta kibazo na gito mfite oh. hari kangeramo ngafungana burundu yego ubu nuko nazindutse ese ariko nta kibazo okay reka rero dushime Imana ko wageze hano amahoro hanyuma dusenge Imana n'ubundi tuyisaba ngo ize ibane natwe muri kino kiganiro Imana umwuka wera n'Imana mwana baze kubana natwe kugira ngo ibyo Imana ishaka yuko abantu bumva aba ari byo bumva hanyuma twe ducishwe bugufi munsi y'ubwo kwayo idukoresha ibyo ishaka Imana turagushimiye cyane gitondo cy'umugisha duhaye tugushimiye cyane yuko utwongereye undi munsi ukubaho ndetse no kugukorera izina rya ni ryo wayo kandi ishyirwe hejuru duceye bugufi turi imbere yawe kugira ngo mbere byose utweze udutunganye mu izina rya Yesu hanyuma tukugirire umugisha mu izina ryawe mwami wanjye ngo uzubane natwe udukoreshe iby'ubutwari ubu buhamya buzafasha imitima ya benshi ntabwo rero twe twamenye icyo abantu bakeneye kumva ariko udukoze ikara ryaka ku munwa kugira ngo tuvuge icyo Imana ishaka hanyuma abanyamibaro bishime abantu bongere kumva Imana abantu bongere kumva gukomera kw'Imana ubwami bw'Imana ushobora kwamamara binyuze muri twe mu izina rya Yesu Amen. Amen. Yego. Christian ndumva nifuza ko tuganira nkwicije ku buhamya bwawe bumeze tubuhereye hasi. Kugira ngo abantu bongere bumve. Bumve Imana. Bamenye ko Imana iracyakora. Imana ikora. Kandi Imana irarinda. Kandi buriya Imana icyo uzaba cyubacyo. Icyo uzaba cyubacyo ititaye kavukire yego ititaye igihagararo cyangwa se kubyucamo yego icyubacyo icyo uzabacyo ubacyo bitewe nuko Imana yabigambiriye hanyuma rero Priscilla yavukiye he yavukiye mu muryango umeze gute ngo nawe tugiye gutangira uhita ukomeza yego Priscilla yavukiye ahantu hitwa Imugambazi hariya hejuru ya Rusine aho bita Rusine oya Mugambazi nundi ni muri Rutongo yahoze ari Kigali ngari aho bita Rusasa niho navukiye mubarini kwa nyogokuru wanjye niho papa yavukiye urabizi ni hariya kwa nyogokuru wanjye yaratuye hariya mubari munsi y'ibitaro niho papa yavukiye hanyuma murumuna wa nyogokuru kaba yaratuye hano ku ishusho hose ni kiryango hanyuma rero aho niho navukiye naje kwisanga nsanga ndi umwana urerwa na papa ariko utari kumwe na mama nakuze ntazi mama namenye ubwenge nsanga mama wanjye umbyara yatandukanye na papa nsanga ndi kurerwa n'umubyeyi utari mama uni muka data hanyuma ariko mama wanjye yarafite umugabo w'isezerano utari papa
na papa wanjye yarafite umugore w'isezerano utari mama ubwo ubwo wakuze wisanga papa wawe ari kumwe n'umugore w'isezerano papa wanjye atandukanye n'umugore w'isezerano umugore w'isezerano yari nde yarundi yarundi bivuze ngo mama wawe yari umugore wa kabiri yari umugore wa kabiri noneho rero nawe ntibabana bamaze kumbyara batandukanwa n'umwana unkurikira mama yari atwite yari yaramupfiriye mu nda ntibabimenya ko kera nta ikografi yari iriho hanyuma mama agiye kubyara basanga umwana yamupfiriye mu nda yego bituma rero bamumubyaza bigoranye atinda mu bitaro urumva kuva hahandi rusasa ukaza irutongo harimo urugendo rukomeye yego kandi mama nta wundi muntu yari afite mu rugo uzamwitaho hanyuma aho kwa muganga hari bugufi bw'iwabo wa mama mama rero ataha bamukombora ajya kwa mama iwabo kugira ngo abone abantu bamwitaho ko papa yataga ninjoro yego nuko rero papa yaje gutandukana na mama wa mugabo w'isezerano wa mama yaje kumenya ko papa yaje kumenya ko mama umugore we ari iwabo yego ajya gucyura kuko ari we umuryango waruze ariwe bamushyingiye imiryango itegeka ko mama sanga umugabo we w'isezerano aha ubwo mu buryo abantu bari buze kumva mama wawe yakoze ubukwe ashakana n'umugabo barananiranwa baza kunaniranwa mama wawe ahita yishakira undi mugabo ari we papa wanjye mama wawe suko ko yitwaye nabi aho ngaho yitwaye nabi cyane ariko turi bumubabarire bapfuye iki nta na kimwe urumva nta batandukanye batanganye yego papa wanjye urumva ko nawe yari afite umugabo umugore w'isezerano yarasanzwe afite umugore w'isezerano yarasanzwe nawe afite umugore w'isezerano yego abo bombi baburana amahoro urumva ari mama yabuze amahoro mu rugo rwe w'isezerano w'isezerano ari na papa abura amahoro mu rugo rwe w'isezerano barahura barashakana babyara njyewe baba nibyo bibaho muri ino minsi rero ugasanga umugore umwe akoze divorce n'umugabo akoze divorce bakajya kwibanira ari aba divorce bose uko nubwo aho ngaho batari barakoze divorce ariko umwe yananiwe urugo rwe n'undi ananiwe urwe bahita baza kwibanira biribanira babyaranye babyara wowe hanyuma umwana wankurikiraga rero niwe wapfiriye mama mu nda hanyuma bamumubyaza bigoranye ko basanze afite n'ikibazo cy'umutima yego noneho icyaje kubatandukanya nuko umugore yagiye hafi mama yagiye hafi aho hafi y'ibitaro y'ibitaro ni iwabo aho bazamukurikirana kuko mu rugo kwa papa nta muntu yari afite uzamwitaho kandi yarameze nabi yego wa mugabo w'isezerano wa mama rero niwe wa yumvise ko umugore we ari iwabo yego nibwo yahise ajya gucyura nicyo cyatandukanyije mama na papa batanganye ndabyumvise rwose aho rero nari umwana w'incuke muto cyane cyane urumva ko papa wanjye yari afite akazi yego hanyuma nari mfite musaza wanjye imfura ya papa yego nawe yari umwana mutoya niwe twakuranye yego hanyuma biba ngombwa ko papa ashaka undi mugore noneho utari wa undi we w'isezerano kuko umwe w'isezerano nawe yari yarashatse ahandi yari yarishakiye ahandi yaranabyayeyo nawe ahita ajya kwishakira undi twakuze nabi nabi nibabwira ngo twakuze nabi nabi hahandi muka data yamfashe nabi ku rwego ntazi ubugome yari afite icyo bwari bugamije ariko mu ijuru hari imana nakuze ntazi gukina n'abandi bana yego nakuze ntazi gukaraba nakuze ntazi kwisiga amavuta nk'abandi bana ntambara umwenda ufuze nakuze ntazi kurya ibiryo byo mu nkono ngo bateke bangaburire nk'abandi bana musaza wanjye yaje we kuko yari mukuru yaje kujya agenda akajya nko mu murima agakura ibijumba cyangwa se akabicukura agakora icyo bita runonko hanyuma ibyo bintu byadutunze igihe kirekire cyane kuvuga ngo twaryaga ari uko papa ahari atakoze bo ubundi tukarya ibijumba abandi barya ibiryo byiza bashobora kuba barya ibiryo babisikanya ariko twe
tukarya ibijumba kuva ku itariki ya mbere kugera ku yindi kugeza igihe papa wacu azabonera konji nakarabaga ariko papa yaje muri konji nacibwaga inzara ariko papa yaje muri konji narumbaraga umwenda ufuze ariko papa yaje muri konji nabayeho nabi ngwara inda ngwara amavunja mbese ntago nabona ukuntu mbivuga ariko icyo nshaka nuko Imana igaragara kuko Imana yaranyiyeretse yego ndibuka ko igihe kimwe narababaye cyane njye ahantu mu ishyamba nkajya nsimbuka imisozi ku zuba ryinshi cyane numvaga ko inzoka iri umuntu yahita apfa njyega nifuza gupfa nkumva napfa ukaje muri ako gacuzi kwabamo inzoka nkajya njya mu ishyamba nkavuga nti ndahura n'inzoka buri randuma mpite mpfa inzoka yabona ikiruka inzoka yabona ikiruka ndibuka ikindi gihe kimwe nari nzi ko nziga nyine najyaga numva ko nziga noneho rero arambwira ati mu buzima icyo gitekerezo ntushobora kuziga uzajya umpekera abana babyaraga indahekana hariya ubwo papa yakoraga hehe yakoraga kwa muganga yakoraga iki se gituma adataha buri gihe urumva yakoraga ibi yatahaga buri gihe ariko kubera ahantu yatahaga urumva kera nta madiporosimo yabagaho kuva irusasa n'ibuhazi uza irutongo harimo umwanya munini cyane kandi n'ahantu hari icyaro yarazindukaga cyane nta makuru yacu yamenyaga noneho akanagera mu rugo bwije cyane ntabwo yamenyaga amakuru noneho rero arambwira ati uzajya umpekera abana bari bamaze kubyara kabiri noneho akampekesha akana ke katanabishaka yamumpekesha akanduma umugongo nataka akaza akankubita cyane ngo njye muhekera umwana ubwo buzima nabwo nabubayemo igihe cyaje kugera ndavuga nireka nturuke njye kwa nyogokuru ndatoroka nza kwa nyogokuru hari irutongo mpageze bwakiye papa nawe ahagera aravuga ati taha ntindashaka kuzigamba hano kwa nyogokuru ati ntugire ikibazo ati wowe igihe cyo kwiga nzakuzana n'ubundi wige atari kutaha ngo ino mu rugo nuko ubwo buzima mbubayemo burandya igihe kimwe ndakaraba maje gukaraba nisiga ku mavuta y'abana be yaraje aramfata arankubita ankandagira mu gatuza arambwira ngo arashaka ko ngo ndashaka ko nzakwica ntihazagira n'umuntu umenya urupfu wapfuye wowe urisiga amavuta y'abana banjye nkande namaze igihe kinini nkaya nk'akaya amaraso n'ubu burwayi mvuga narwaye hari igihe natekerezaga nashobora kuba ari izo mvune zambayeho kuko namaze igihe kinini mbabara mu gatuza ibyo mbibamo ndababara ndahangayika pe noneho abana bakajya bambwira ngo mfite mama wanjye bambwira ngo mfite mama nkarira cyane nkavuga ngo oya ngo ntago mama mufite mfite mama wanjye ntago namera gutya ntago nabaho gutya ntago bishoboka nkarira nkumva mfite intimba ariko mu ijuru hari imana hari imana ikunda abana batagira kirengera hari imana ikunda abantu batagira kivurira hari imana itajya mu nama z'abagome imana yagiye intambutsa impfu nyinshi cyane ndi umwana mutoya kuko ntabwo nize intego yayigezeho ntabwo nigeze niga ariko nshima imana ko imana yangiriye neza ubu uri mu bantu batize ndi mu bantu batize ugaragara nk'umuntu wize kandi ngira ngo wabonye ko ndakwandikira bikemera cyane ni imana yanyigishije gusoma no kwandika imana ishimwe n'ukuri nabyo turi bubigereho nabonye imana mu buryo bwose nabonye imana mu buryo butandukanye numva nifuza ko abantu b'abanyamibabaro
bakunda Yesu cyane yego kuko Yesu ni umuntu w'umuntu utagira kirengera yego rero Imana yaje kungirira neza aho hantu nza kuhava nahavuye nabwo ntorotse utorotse ariko hagatawe yarafite gahunda yo kukwica yigeze bigerageza se yigeze kuko impamvu yabigerageje na aho navuye aho ngaho ntorotse noneho rero maje gutorokana papa ntiyamenya aho ngiye nabwo aza kubaza kumurangira ahantu nagiye papa yarankundaga cyane yego nabwo aza kuhankura arambira ati mwana wanjye noneho ndashaka kuzajya menya uko buki uko bwishye ikibazo wahuye nacyo ngwino mu rugo ntacyo uzongera kuba nabwo ngezeyo wajya kumubwira ibibazo uhura nabyo umwe wamukuye hezi aywe wamukuye muri iki gihe isi twasohoyemo impamvu mbivuga gutya no kugira ngo ababyeyi bite kubana babyaye isi twasohoyemo hari igihe umubyeyi amara igihe kinini atamenya amakuru y'abana kandi ubugwa rutahamo ukazinduka utamenye ngo umwana yaraye gute ukagaruka nijoro umwana yaryamye n'umenye amakuru ariko buriya ukwiye kwita ku mwana wabyaye kubera ko ibibazo ahura nabyo ni byinshi kandi wakagombye kubimenya ukita ku nshingano nk'umubyeyi yego niyo mpamvu nshaka kuvuga ubuhamya bwanjye kugira ngo ari umwana wahuye n'ingorane yego amenye ko n'ijuru hari Imana igiboneka aho abantu batabonetse aho umubyeyi atabonetse kandi yakagombye kuba kuhaba ndashaka kuvuga ubuhamya bwanjye uzabwumva ari umubyeyi nawe amenye ko agiye kwita ku nshingano z'umwana yabyaye kuko Imana izamumubaza igihe rero cyarageze nari mfite data wacu twari duturanye akajya yandikira mama wanjye akamubwira ati ndashaka kuzaza kureba umwana wawe byibura nanapfa uzamenya urupfu yapfuye ubwo mbese ntabwo papa yemeraga ko hari ahantu hamwe ndara yego ubwo byatumaga nawe ari bujye mu kazi noneho nabi kurumva yatahaga mu gicuku none akarara azenguruka mu makaritsi ya nshaka kandi nari ntakihangana ikintu kitwa inkoni hanyuma rero data wacu akajya atumaho mama gutyo igihe kimwe muka data nsiga aho kumuturanyi aragenda ajya iwabo ansigira ka kabebe kiwe uko nasaga ntago byoroshye ntago nari nzi kugurirwa umwenda nambaraga ibintu by'ibipira ibintu biri aho bishaje nakenda keza ntiyatumaga nakambara hanyuma mama wanjye nta muntu ugeze ambwira ati uyu ni mama mama wanjye yaraje arahansanga ahansanze abantu abaturage ba ngo bari bagiye guhinga bo muri urwo rugo nasigayeho noneho mbona umuntu araje aranyitegereje cyane aranyitegereza cyane urumva ko nari gatoya narakana k'inshuke nta n'umuntu wambwiraga ati mama wenda asagurye yego aranyitegereza cyane uriya maraso samazi niko njya nkunda kuvuga anyitegereje mbona ararize arize nanjye ndarira noneho aransuhuza arambwira ati niwe kankuyo ndavuga nti undi mama wawe yararize ndarira ararira ndarira bitewe n'ukuntu nari meze narwaye imvunja ndarwaye amavunja ariko Yesu yampaye yaramvunjiye icyo kirengera ngo cyavukiye mu makaro cyiza rwose n'ibi bikumubona ntabwo ari uko wenda ari imvunja ahubwo ni ukubera ko iwacu tugira ibikumwe binini ari n'intoki ariko ikirenge cyo cyarwaye amavunja afatika umva narwaye amavunja afatika afatika rwose ariko Yesu angirira neza Imana ishimwe cyane yarankarabije yaransukura yangiriye neza pe yego niyo mpamvu narwaye ibi bintu
akuka nkajya numva kashobora kuzazima kavuza imirimo Imana yankoreye numva rero nshaka kuvuga Yesu kandi nkamuvuga neza kugira ngo ahari abantu bazamwizere nabantu bababaye bumve ko hari Imana mu ijuru iri hejuru y'ibintu bibatsikamiye bave mu bintu bibatsikamiye bizera Imana ni Imana ishobora byose none mama wanje yanjishuye wa mwana maje kunjishura wa mwana arankarabya yakamaza aho ngaho arankarabya anshira inzara turangije arambira ati tugende tujya mu isoko cyane bita mu kaje vuba yego arangije angurira ikanzu y'amabara yarinye arangije aranyambika turazamuka nari meze nka mwana w'ikirara yego tutegereza papa wanjye ko azaza papa nyine yaje kuza mu gicuku na wa mugore we nyine ubwumva yaraje nyine asanga nyine mama wanjye twabonanye yego nuko ntibyamushimisha ntibyamunezeza kuko yese yumva ko mama aje kuntwara yego hanyuma nyine umuntu yarushyaga akaba atakimubonye hanyuma rero mama wanjye yaje kubwira papa ko aje kuntwara papa nawe abanza kwanga ariko mama aramubwira ati mbabarira uyu mwana mujyane ahari ariko papa impamvu yanze n'ukuntu nasaga nari imeze ati mbabarira mujyane ahari nange ngerageze nibyanga nzakugarurira umwana wawe yego nuko mama rero tujyana gutyo yego ariko uri inzira ntibwira umugenzi muruho nawo yego urya ntujye uryama naragiye njyana na mama ngeze handi mu rugo rwo kwa rwa mama na wa mugabo w'isezerano yari umusinzi ku rwego nashaka kukubwira yari umusinzi yanywaga buri munsi noneho twari abakene babandi bujuje ibyangombwa mama yajya gucishuro noneho ubusinzi bwa wa wundi yego bugatuma na byaha bindi tutabirya ayiwe kaza kabimena njya mvuga ngo twize gusenga ubutayu ntarakizwa kuko twararaga inshuro nyinshi harije mama yavugaga ati ndambiye kujya gukomanga ingo z'abantu tukajya nko mu myumbati tukaryama yego tukajya nko mu masaka tukaryama niyo mpamvu nakubwiye ngo mama tubigeraho tumubabarire hanyuma igihe cyaje kugera mama abona ibyo bintu yego birarenze ntago yabasha kubibamo ngo aturere urumva yari afite abana bakuru bo kuri uwo mugabo yego arangije aratubwira ati rero mama yavukanaga n'abahungu babiri kandi yari umukobwa umwe wabo yego iwabo bari barapfuye hanyuma mama aratubwira ati rero bana banjye ntabwo buno buzima twazabubamo iteka ahubwo mureke ngende kwa basaza banjye bampa umugabane wanjye banyubakire njyewe nze mbafate mbarerere iwacu yego donc yahukanagende mama dutandukana gutyo mama dutandukanye gutyo aragenda sinongeye kumenya amakuru ye mukuru wanjye we yari inkumi abarishakiye arijyana ngesigara hahandi urumva si kwa papa wanjye si kwa data wacu yahansize gutyo yego hari utwana tubiri nyine urumva twavukanaga na wa mukuru wanjye yego mukuru wanjye yigendeye gushaka nsigaranye n'utwana dutoya ni nge none umukuru warusigaye ugaragayemo yego wa mugabo yagiye ashaka kumfata ku ngufu uyuwe umugabo wa mama wawe ibyo nabonye Imana ni nziza noneho akajya ashaka kumfata ku ngufu nkakangura ubwana nkabukangura namara kubukangura nkavuga nti akajya ambwira ati durutangiye nayo ntangiye kumira utubere nyine tutangiye kubyimba ati wowe nta kibazo najyaga numva ko umuntu aryamanye n'umugabo yahita apfa ari umwana njye niko nabyibwiraga noneho nza kubiganiriza umukobwa umwe
yakoraga muri antoriye irutongo arangije arambira ati rero uzaze nkwijyanire yego kwa onkere wanje igihugu ati ibyo bintu ntuzabikore ntuzabyemere ati kuko wahitupfa ndangije ndagenda ntamwenda nagiraga ubwo nanjye nahise njyana na wa mukobwa twijyanira aho ngaho muri urwo rugo ndahibuka umugabo yitwaga Ncoguza sinzi niba kiriho ariko Imana ibaho umugisha pe yego aho hano naje kuzanzamukira mpagirira ubuzima yego mpagirira ubuzima ndahaba ndahaba ndarya ndanywa bangurira imyenda nkajya nisiga amavuta mbese ndatangira mu mwana mwiza nuko aho hantu ndahaba ko nge mwana wari uhari ku cyo gihe yego ntabwo babyaraga baje kubona umwana bitinze yego ariko bangiriye neza mu gihe cyabo Imana izabaho umugisha amen aho rero bamfashe nk'umwana eh bamfashe nk'umwana nari nk'umwana wabo rwose gusa Satani yaje kubiza muri ntangiye kuba gakobwa kiyingayinga nyine nuko abantu bakajya babwira uwo mudama batari ko uyu mwana waje ejo bundi ari uruduri uyu mwana ko ifite ikibazo urabona atazagira aho akaba yagusimbura muri uru rugo aho naho naje kuhava nabi oya sha naje ufite imyaka ingahe ku buryo nari mfite nari yari mikeye yari kurumva iyo umuntu yifite ikibazo nyine abagifite nyine akeka ni ibintu bidashoboka nuko najyaga njya kuvoma ahantu munsi y'urusengero rw'igihugu niho twavomaga yego aho hantu nageraga ku rusengero nkatinda cyane iyo nageraga ku rusengero nitaga nikinga munsi y'idirishya nkumva basenga ibintu bya Yesu nkumva biramfata cyane nkumva ni ibintu bifata ku mutima nkumva ni ibintu byiza baririmba nkumva ni ibintu byiza noneho nasaba uruhushya rwo kujya gusenga bakarunyima kwa gatanu nabasazi nuramukugiye muri bari abasazi tuzakwirukana yego noneho uko ntahantu nagiragaho kuba numvaga n'inzira yanzanye nazayibuka nkumva ngomba kwihangana yego ukambwa tujye ujya gusenga mu gatulika ugaturika rero simbishobore yego igiye kimwe rero ndatoroka njya gusenga ngiye gusenga barabimenya ko ariho nagiye gusengera yego icyo kintu cyatumye bananyirukana batigena ntago twakwishinga umwana usigaye ujya gusengera mu basazi rwaje wiruke bon haleluya amen yeah aho hantu narahageze mburiyo ndeba mbura honja mbura mbese mburi cyerekezo mfata utwenda twanjye ndushyira muri envelope y'umukara manuka gatoya munsi y'umuhanda ndahareba nubwo nari umwana mutoya mpageze nibaza ahantu ndi buke makubitanira n'umudamu wari wimukiye igihogwe arambwira ati wanyobora aha ni naha bavoma ndangije ndamubwira nti yo ngwino ntisanije reka njye kukuvomera ansigaranira ka kamvirope ka gashashi yego ndagenda njya kuvoma noneho umugejeje ho amazi numva ngo Imana iguhe umugisha numva vuze bya bintu by'abarokore yego ndambwira nti se wanyijyaniye suzampimba amafaranga tukibanira noneho nkajya nigira gusenga yuzura umwuka bya bindi by'abarokore nyine ati Imana ishimwe ati ngwino ntugire ikibazo ati se wabagahe utungira gatukini hano haruguru yego nuko ati ngwino twigendere hanaho niho nabaye niho natangiriye kujya njya mu bana yego igihogwe aho niho natangiriye ntangira kumva umunezero ntangira kumva kuburya noneho kwishima bibaho ntangira kumva ibintu by'Imana ari byiza cyane nkajya numva ni ibintu byiza cyane buriya rero ibintu bya Yesu biryohera n'abanyamibabaro cyane oya n'abantu bazi n'abantu bataranyamibabaro nabo birabaryohera n'abantu bataranyamibabaro birabaryohera ariko
abantu babuza abantu babakunda buriya ibintu by'Imana birabafata cyane cyane rero ntangira kumva ninezerewe ntangira kujya njya muri Cour de Dimanche nkaririmba nuko naho naho agakiza kanjye katangiriye naho ibya Yesu byamfatiye yego aho rero narahabaye naho nza kuhava njya kuba kwa mwarimu w'abanikabuye naho ndahaba nahaba igihe kinini cyane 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 mwarimu wanjye ubu ni madamu wa Zigirinshuti Michel yego ibintu mvuga ni ibintu bifite bifatika bifite ibihamya hanyuma aho narahabaye ari mwarimu wanjye ndahaba mba umwana mu rugo naho ndahaba igihe cyaje kugera urumva namaze kuba inkumi noneho bakajya bibaza bati se uyu mwana tuzamenya igihe kirangamuntu ari ikihe nuko naje kuhavange ufata ibyangombwa nsubira hahandi Rusasa ngezeyo kadatarambona biramubabaza cyane biramurya cyane papa wanjye arishima cyane kuba mbonye kuko urumva niyongeye kumenya amakuru ubwo urumva na wa mama wanjye wa mubyeyi mama umbyara nta makuru iyo myaka yose nta makuru yego ariko mana hari abantu babayeho mwisi wagira ngo ukabutamenya utamenya imyemerwe yabo cyangwa se ubuzima bwabo mwisi ishingiro ryabwo yego si nibaze icyatumye ibyo bintu bibaho cyangwa se ukaba wabaza Imana uti kuki byagenze gutya yego ibi wabishakiye iki ariko nanone nkisubiza ibi ngibi bituruka muri iyi mibabaro kugira ngo bizagira abandi bantu bifasha kuko ntabwo ari wewe wenyine singe ngenyine unyura muri iyi nzira kuko Yobu yaravuze ngo ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu nzavamo yego hanyuma rero nibwo naje kugenda ngiye mukadatarababara cyane abona narakuze nabaye inkumi nziza biramubabaza oya biramubabaza arambwira ngo narinzi ko wapfuye none burya uracyariho hari abantu babi babi babaho kuva ku itariki ya mbere umwaka ugashira kugeza ku yanyuma ava mu mwuka ari mubi yatagira ubuntu n'Imana akaba ari mubi pe yego arangije ati nari nzi ko wapfuye none uracyariho arambwira ngo ntago nzi kuroga oya nzi kuroga arambwira ngo ntago nzi kuroga ariko nzagushaka oya se arabikwibwirira gutya arabinyibwirira nzi ko nta murozo yifa kuvuga yuko azaruguma yarambwiye ati ntabwo nzi kuroka ariko nzabushaka agira ibyago abimbwira papa wanjye amwumva papa wanjye yaritondaga cyane ntabwo nzi ubwitonzi yarafite yagiraga uko bumeze yaritondaga cyane yagiraga amagambo make cyane nuko ariko nawe naje kubona ko yari umunyamibabaro uko guceceka kwe kwari gukuyemo imibabaro myinshi yatewe n'uwo mugore urumva ari uwo mugore yari mubi noneho n'uwa mbere we sinzi amateka ye ariko nawe yaza kuba mwiza baba baragumanye kuko nkurikije papa wanjye nta mico mibi yagiraga yaritondaga cyane rero byaramucanze nyine mbona ko impamvu yacucikaga cyane ni imibabaro yari myinshi muri we cyambabaje yapfuye adakijijwe nuko ariko ndahari ndakijijwe numva nezezwa n'Imana kuko mu isi nta kintu na kimwe njya mbona kijya kishimisha yego nezezwa n'Imana mu mutima wanjye kandi numva amahoro yego asesuye yuzuye yego nzayabona mu ijuru yego naho mu isi ho bigendara gatonyanga ni serumu ariko Imana ishimwe amen haleluya amen iyo mvuze Imana mba numva navuga byinshi nkumva umutima wanjye uragutse cyane ariko ntacyo bitwaye muri byarembye ngo ningerayo nibwo nzabasha gushima uko bikwiriye nibwo tuzavuga Imana uko bikwiriye ariko ni ukuri no mu isi
Imana ijye dufasha tubashe kugaragaza Yesu muzima muri twe tutabivangavanze tutabijyanye ukundi kuntu kuko ibintu by'Imana n'umwimerere bifite umwimerere wabyo nuko hanyuma papa arabyumva amaje kubyumva yahise atuma hi wabo iwabo banga kuza banze kuza arambwira ati mwana wanjye subiraho wabaga igihe cyawe ntikiragera ni umwaka utaha tuzongera duhurira ha hanyuma rero nzaza nguhishiranga muntu yego nanjye ntago naba muri ubu buzima ahita agenda ajya ahantu ibicumbi kwa mukuru wundi wabagayo papa dutandukana gutyo ukuntu rero Yesu yangiriye neza tubi nyuma gatoya Yesu yangiriye neza ndaho hantu ikabuye niho Yesu yanyerekeye anyigisha gusoma yego najyaga numva nifuza byibura gusoma bibiliya ndavuga nti mana wazambabariye ukambabarira nkamenya gusoma bibiliya igihe kimwe bari bansize ku rugo ntetse ndabyibuka nari ntetse ibishyimbo ndi mu gikoni ntetse numva ijwi rimbwiye ngo soma abaheburayo igice cya mbere murongo wa 9 yego turahasoma abaheburayo igice cya mbere murongo wa 9 so sinahitamo gusomera nsomere ariko ariko nahisome isomere n'ubundi Imana yakwigishije gusoma kahubwo reka ndebe kuri buze kwasoma reka ndebe kuza kwasoma neza Imana rero ifite ububasha ifite ubushobozi ibintu abantu bashobora gutamo gutama igihe kinini cyane Imana ishobora kugwa mu gihe gito cyane nabonye Imana ishobora byose nabonye Imana rurema Imana rurema yego abaheburayo igice cya mbere murongo wa 9 handitse ngo kuko wakunze gukiranuka ukanga ubugome yego nicyo cyatumye Imana ariyo mana yawe igusiga amavuta yo kwishima ikakurutisha bagenzi bawe amen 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 nayo magambo Imana yampaye ni naho namenyeye gusoma ntago byongeye si byasubiye inyuma ubwo nahise mbwira umwana wo muri urwo rugo yari umuhererezi we yarigaga ndamubwira nti wize wamfashije nahise numva ntazi koko kubyo bintu ari byo nsomera hano twumve nta hano handitse ngo iki atanditse abaheburayo hanyuma ntisomera twumve asoma numva nibyo nanjye nasomye yego imana namwe ntuzi ko imana yanyigishije gusoma bibi gitangaza nuko nguko nize gusoma noneho ibyo nasomye nkanye ngenda mbyandika nuko no kwandika buriya ntabwo nandika nabi no kwandika biza uko nguko ibiza uko nguko ariko Imana ni gitangaza Imana yangishije iyo mwana kwayireka tukayikamira mu kitoze nituvuga imirimo yayo aya waruwe ntashima waburi ntashima numva nshaka kuvuga Yesu neza nkamuvuga hanyuma byarangira kukakazima nkigendera heza mwijuru ariko byibura nkasiga inkuru nziza imusozi haleluya amen amen imana ni nziza imana ndayikunda haleluya haleluya ubwo naho namenyeye gusoma ntago subira inyuma yego noneho naragarutse maje kugaruka ndabwira nyine uko urugendo rwanjye rwagenze naje aho rero mpageze nibwo naje kumenya amateka ya mama aranshakisha ntumaho yego wa mugabo wa mama yaje kurwara cyane cyane agera ku rwego rwo gupfa yego hanyuma ngo atumaho mama hanyuma aramubwira ati uzaze nkurage ufate ibyawe kuko nubundi ngiye gupfa yego
kubaho ko ntago bigikunze ari kuzaze winjire mu byawe hanyuma ngiye nigendere yego kuko ro mama yaje kuza mama je anuma aranchakisha nanje nibwo naje kumenya nyine ko mama yaje nza gutaha nsanga mama wanje nsanze mama wanje nasanze nyine wa mugabo we koko yarapfuye yego hanyuma nyine mama turabana kumva twamaze kubana ndi mukuru ndi inkumi umwana utigeze urera utamenye amateka utamenye ubuzima bwe utamenye imico suzi niba naranywa urumogi suzi niba narabaye indaya suzi niba ndi umwana mwiza mbese urumva twarahabanye yego twarahabanye kuko nta makuru yanjye yarafite twabanye nzi Yesu muzima yego noneho we ari umupagana adakijijwe urumva umwana Yesu yirereye ntago wari kumukura muri Yesu ngo byemere yego turahabana noneho bye turahabana turahabana najya muri korali ati simbishaka urabanza uca hangaha na mfa turabanza ukora ibi noneho uhantu mama yanyicishije inzara nawe kambwa tunzashaka ibyo barukore bikuvamo amashereka y'abarukora kuvemo simbishaka ndangije ntago byavamo naje kurwara igifu gikomeye cyane ariko Kristo Yesu yagiye ambagufa kanyereka ineza ye twafata amasengesho y'iminsi ibiri nazatanga asanga mama yatetse urusenda bye ibiryo biri mu rusenda ngo naza kubirya nagize inzara nyinshi prezi nkundi ibiryo cyane cyane mva nkundi ibiryo wakwicira gukunda ibiryo nanjye ninjye yaba yahereyeho kubera ko inzara yaranyishe yaranyishe mana yo mwijuru we inzara yaranyishe amatwa akajya apfa inzara iranyica akajya numva umwuka urasohokera aha mu matwi ariko irizaba imbuto ntabwo uri mu ngwa yego ko tewe yavuze uyu munsi ni umuntu ushima Imana Imana ishimwe uyu munsi ni umuntu utakeka ko yaciye muri izo nzira zose uyu munsi nshobora kurya icyo nshaka nubwo wenda ntabibona buri munsi ariko nshobora kuba natekereza ngo ndariye umuceri nkawurye rero nkunda Imana yego igihe cyaje kugera rero mba muri Ecole de Dimanche urabyumva baza kuducutsa tujya mu makorali makuru tujya mu makorali makuru turongera natwe dutanga imihamagaro mu bana naje kuho mwarimu w'abana yego hanyuma nanone mwarimu wanje wanyigishije mu bana niwe waje kuba umugabo wanje oya ni waje kuba umugabo wanje ubwo nyine urumva twagiye hanyuma mama wanje yajyaga ubwo yajyaga rya makambira ati ati niko ati kumbonye ati kwa kabarira ati bazana imitobe hano urya n'abapagani barerekwa yego tibasa ni mitobe hano ati abo bantu simba shaka simba shaka simba kunda nose mama urasaze ariko nanje ntago numvaga ari ibintu wenda cyane numvaga ko yari umuntu mukuru cyane yandushaga imyaka myinshi yari umuntu mukuru nkumva nanjye ntago twabana nyine nkumva nanjye simukunda yego ariko nyine cyaje kugera ngombwa ko ari we mugabo wanjye yego gawe yitwaga Leonidas arankunda cyane yego Leonidas aramfata ambira mama ubwo cyari mu bikomere bya mama ambira mama ambira papa kuko papa yaje gupfa yaje gupfa papa yaje gupfa ariko yaje gupfa amaze kubona irangamuntu hanyuma rero mama wanjye nawe ubwo urumva nashatse icyenda kane mu kwezi kwa gatatu hanyuma nambara itera mu kwa kane
Yego, ubu ni genocide. Hanyuma mama wanjye nawe ahita apfa. Aywe. Apfa muri genocide. Apfa muri genocide. Nuko. Hanyuma rero ibyo bibayeho mu ntambara nza gutandukana n'umugabo ho gatoya. Yego. Turatandukana. Mwaje gupfije. Nako mu ntambara nyine. Eh ni genocide urumva yatumye mutandukana. Yego, yego. Noneho naje kugira ingorane zikomeye cyane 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 nafite mabukunda cyane cyane ariko nkagira baramukazi banjye nabo banyanga cyane cyane bakambwira bati dutandukanye bakambwira bati wowe utera umwaku umwana wacu ubu yarapfuye kandi wowe urahari yego ese undi kuki utapfuye kuki udapfa wowe yego kandi ntabwo yari yapfuye ntabwo yari yarapfuye gusa nuko yemwe mwaraburanye twaraburanye nabo baramubura ariko nyine ubwo twese twe tuzi wende ko yapfuye yapfuye noneho rero inkotanyi zifata zifata umujyi twase tugaruka mu rugo urumva nari mfite akada gatoya cyane na abantu bari bakazi nanjye ubwanjye nitse kukanserezaga ariko noneho igihe kiza kugera urumva inda uko igenda ikura nyine ariko nibibazo byinshi urumva noneho nanone simfite ahonjya simfite kwa mama wanjye simfite iki sinza ahantu najya yego nkajya mbwira mabukwe ni kuba muri uno mubabaro ndumva bidashoboka mabukwe yarankundaga cyane nahoraga ndi bugende hari umwana nawe wari wararokotse yabaga mu gasyata mu mazu ya bene wabo kambwira ati wowe uzaze tuzaze utazapfa utazapfa ugapfa nabi tireba indi maze gukura none urabona wabyara ute n'iyo byo bibazo ubamo nuko umunsi ndi bugende ndi burare ngiye mabuka akanyitambika ati mwana wanjye ntago mbizi ko umwana wanjye yapfuye none niba yarakunsigiye ubu ngubu nabwirwa n'iki niba ariho aramutse aje agasanga ntagufite kuko byagenda bite mabukwe mu ntambara agiye mbundana nawe cyane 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 ndibuka ndibuka ari bariyeri imwe twari tugiye bari bagiye kunyica abantu baravuye kwica mama wanjye hanyuma baraza barambaza kandi abo bantu nyine twari tuziranye cyane hanyuma baraza barambwira ngo mama wari he ntago mbizi ngo tukwerekane mama wawe ari bagiye kunyica mabuko ahita aryama aravuga ati ni mu mwica nanjye mu nyice kandi inyoko kuko ntabwo yari ari mu bantu bahigwa mama wa ubwo ni ukuvuga ngo bahise bamureka aravuga ati use abandi ngo se barasigana ngo se tumureke kuko ari umugore wari wari dasi tumureke aka gakecuru katadutera umwako baragenda kuvuga ngo njyewe ibintu by'intambara by'abantu bagiye bapfa gutya gutya ku misozi ntabwo nyimbizi nabaye ahantu hamwe kurinda intambara irangiye ni genocide niko bavuga rero shima imana aho naho nahaboneye imana ikintu kimwe cyaje kumbaho rero nacyo gikomeye sanga satani kuko ni umugome noneho rero kuko kwa kundi mabuko yajyaga nyitambika akavuga ati wigenda ntabwo mbizi ko umwana wanjye yapfuye ariko baramukazi banjye bakavuga ati wagatera mwakuwe imana yaje kungirira neza yego wa mwana wabo araza wa mugabo wanjye araza ari nijoro tugiye kumva twumva umuntu arakomanze twumva araje twumva akajwi nake bwakiye mu gitondo dusekura ubugari noneho rero turimo gusekura ubugari ubwo nanjye ishyizeho amazi urumva ngo tumwakire noneho ndavuga nti yewe mbwira uwo muramukazi wanjye niwe nigira vuba ntidure amazi arahiye yego yahise nashidutse umuhini uri hejuru yanjye agiye kunkubita umuhini mabuko awufatira hejuru yanjye banagiye ngize impfu nyinshi
yagiye ngize impfu nyinshi zitandukanye bawufatira hejuru ntago bwabo gari twaburiye ntago wa muhungu wabo bamwakiriye ahubwo yarambwiye ati rero ntambara ati Jenoside nabaga ati burya nabaga mu Muhima tumwe no twisubire mu Muhima turebe ati ndebe yuko nibyanjye nabyo bigihari tingwino twigendere turaza twabaye mu hariya munsi y'urusengero ukawanjye ari umukirisitu cyane abanyamuhima baramuzi bamwe yari umukirisitu cyane yakundaga Imana arambwira ati twageze dusanga ibintu byose barabisahuye arambwira ati rero ntago najya gufata iby'abandi nanjye twaramburaga ishuka hasi tukaryama na yanda nini cyane ndakubyara n'imbehe ikanyica Imana iza kudutera iteka abona akazi naje kubyara yabonye ikiraka tugura imyambaro y'umwana tugura n'ibikoresho byo mu nzu ubuzima buratangira yego ubuzima buratangira ambera umugabo mwiza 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 pe yego abantu benshi banzi barabizi abantu benshi banzi barabizi hari n'abantu tujya duhura bakamunyibutsa yari umunyamahoro yari umukristo yakundaga Yesu hanyuma maze kubyara umwana wa mbere ndabyara neza nta kibazo mba mu buzima buryoshye buryoshye mva nibagira urumva imibabaro yanjye myinshi yarayizi yego narabyaraga akambwira ati ndashaka ko utasigera n'umunsi wa rimwe utekereza ngo yongera mama ngo yari kuba anzaniye ibi yego narabyaraga kabido ko kamata kakaba gahari amatayani dakaba hari inyama ibintu byose bikaba yarakambwira ati icyo uzajya ushaka ugikoresha icyo se y'abantu wundi babyaye bagiye guhemba babahemba iki si ibitoki si ibirayi si amata ntago sinshaka kuzigera uvuga ngo mami yahaba ngo abangenje gutya yego nuvuga ngo ibintu byose byabaga bihari ji kabihari fantasy kaba zihari nanywaga icyo nshaka yego kubyara nuvuga ngo yararaga agenda akaza kinjira mu cyumba ndyamyemo akaza kareba niba umwana ameze neza niba nasinziriye cyane nkashituka ari konsa umwana ati wowe uzica umwana urasinzira cyane kuvuga ngo ubwo buzima nabubayemo nibagirwa umubabaro wa mubabaro nari nakize imyaka myinshi yego mu kandi gahe gato cyane Imana impuza amarira pe yego impuza amarira Mana yanjye nari madamu Saru waratese koko ndateta pe na modoka twari dufite ariko nta hantu namwe twajyaga tutari mu modoka yego no kuvuga ngo natakaga umutwe akambwira ati nyamara sinigeze kumva utaka no munda ati no munda harakurya tukajya kwa muganga tukivurizaga kwa Kanimba nagenda nkicara hano wakicara hariya tuvuza ninde umugore wanjye ntabwo azi kwivuza ndagira ngo nyine mufashe umva ndagenda ndateta nibagirwa ubuzima nibagirwa umubabaro nibagirwa bya bindi byose yarambwiraga ati ngenza nintunguka niba nibyakubabaje jya wihangana ibyo bintu bigushireho kuko Imana tugiriye neza yego sinshaka kubona ubabaye aho rero narahabaye akanya gatoya nabwo nzi kwishima uko bibaho nzi kurya neza uko bibaho nzi kwambara neza uko bibaho nambaraga amasiperi amaworande najyaga nambara umwenda ntazi ngo ugura ngahe najya kubona nkabona byose yabizanye ubwo buzima mbubamo mbubamo nabwo ndishima ariko bwa kanya gatoya igihe cyaje kugera rero
nkwita inda y'umwana wa kabiri yego nkwita inda y'umwana wa kabiri igihe kigeze cyo kujya negereje kubyara nkajya numva umuntu ambwira amakuru amakuru y'inkuru za Yobu ndyamye ni ukuvuga ngo yari yarangize ikigoryi hahandi yari yarantandukanyije n'Imana hahandi Imana nagikaga nk'amasengesho y'iminsi cyangwa umunsi umwe w'akayasenga akambwira ati kukubona wongeye wananutse wongeye wabaye nabisimba ishaka Imana izahantu ibi bintu byavuye yego cyaje gavuga ati kugira ngo umugore abyibuhe bigenda bite kabwa bati umugore umuha amahoro amuhaye ibunda kamuha amahoro yego yabona ibiryo ntanduru abaho neza abaho neza akabyibuha nta kintu na kimwe rero naburaga mu rugo rwanjye nta na kimwe nari mbuze mu rugo rwanjye yego hanyuma rero ako kanya gatoya yantandukanyije n'Imana Imana irababara Imana irababara ko yajyaga avuga ati Imana yambwira yantegeka amasengesho y'umunsi umwe ati ndayasenga kandi kuko akayasenga yantegeka amasengesho y'iminsi ibiri akayasenga urumva nta hantu twahuriraga n'Imana noneho iyo nda y'umwana wa kabiri naryama nkajya numva ibintu by'umubabaro mu mutima mu nzozi mu bitotsi nkumva umuntu ari kumbwira ibintu by'umubabaro ibintu by'inkuru zayo nkanarira cyane ariko nka nakanguka nkabura uburyo nabimusobanurira akambwira ati suga ibyo bintu ni ibiki suga ibyo bishatse kuvuga iki ati nyamara ati nari nkwiye kukureka ugasenga aho bigeze noneho nari nkwiye kukureka ugasenga yego twamenya yego ari iki kibazo atari gusenga Imana ubaza Imana yego ntabwo si ikibazo ko naguteranyije n'Imana nkagufata nabi ubu ngubu ufite inda nkuru noneho urasenga ute koko yego atari kujya usenga uko ushobojwe numva none natangiye kujya nshyigikira gusenga ariko nzi neza ko yari afite amakuru noneho ngiye kubyara cyara neza bara nta kibazo yego noneho njya ku kiriri ariko nkajya numva cya gitima kimeze ukuntu nkumva cya gitima kibi cyane kurya biranga kunywa biranga nkajya numva ibintu byose bihagama noneho igihe kimwe njya gufata imyenda y'umwana mu kindi cyumba mageze numva umugongo ubaye nk'ucika yego mita nicara vuba ku gitanda ariko ndiyunamira ndarira numva ibintu by'umubabaro binjemo byinshi cyane ndarira yego noneho umutima urambwira ngo kinga urugi ataza agasanga uri murira mugihe nyaguruka ajya gukinga urugi abarinjiye wabaye iki ntacyo wabaye iki ntacyo ambwira ati rero kugeza ubu ntago nzi impamvu uri kumisha icyo wabaye arambwira ati reka ngende ariko ndagaruka umbwire icyo wabaye nabuze icyo mubwira noneho hari ukuntu ubwana bw'ubuhinja bugira iyo uruhinja rukivuka ruruka ibintu by'amavata iki kakamera nk'akarerembuye byari biherutse ko arambwira ati se ni ukubera se umwana yabaye kwa kundi ntari birashoboka arambwira ati rero ukwiye kumenya ko niko impinja zimera ati ibyo bintu bigushiremo rwose ariko aranyitegereza arambwira ati ariko Imana ifashe imbabarire ibyo nagukoreye byose ndashaka kuguforoma gusenga noneho ukamenya gusenga winjire muri gahunda yo gusenga noneho rero ibyo birashira ariko muri iyo minsi akajya ambwira ati ariko ngusigiye abana babiri washobora kubarera mbona nakugize nakwishe mu mutwe ntuzi aho bahahira purezi sinari nzi ahantu bahahira sinari nzi ngo ibiryo biguraya sinari nzi ngo isoko ngo mu isoko umuntu ajyamo bikagenda bitya sinari nzi ngo bimeze bite ngo yafataga umukozi akagenda bagaha ibintu byose bakashyira hariya ntabwo nari nzi ngo bimeze bite
noneho ibyo bintu roro byari bisigaye bimurya akavuga ati ko nakwishe kuko ubu nzagusigira abana babiri uzabarera uzashobora kubarera yego si ubu ngubu koko umuntu utazi naho bahahira koko ubuzima ati Imana mbabarira kubw'ibyo nakoreye umugore wanjye nari nzi neza ko mugirira neza ariko burya narakwishe ayiwe nuko noneho nkarira nkabwiye se ugiye ugiye kunta ubundi ufite ikihe kibazo ati yaba wari ubizi wagasenze atari ko ugerageze mu bushobozi ufite bwo gusenga yego nawe usenge nawe usenge uko imbaraga zawe zingana nawe usenge nuko kero cyaje kugera ajya ku kazi ntiyagaruka nari buvugeho cyane ajya ku kazi ntiyagaruka cyenda gatandatu ukwezi kwa cumi kitariki zirindwi z'ukwezi kwa cumi cyenda gatandatu yari umujaritiniye yego hari kampani yakoreraga ntabwo byo ndi bubyemo yego bitewe n'impamvu nubishaka nzabikubwira wenyine nuko hanyuma nyine aragenda ntiyagaruka aho naho harimo ibikomere byinshi ariko buriya mu buzima hari ibintu umuntu avuga uba wumva wavuga n'ibintu utashobora kuvuga bitewe n'uko nanone ushaka kugaruka ari ibikomere by'abandi yego ntabwo rero ibyo ngibyo ari byose yaduhamagariye hanyuma nyine aho naho hajemo ibikomere byinshi cyane cyane ushaka no kunca mu rusengero unazongera no kureba aheraho urusengero ariko nakubwiye ngo izaba imbuto ntiri mu ngo kandi icyo uzaba urakiba imana ifite inzira nyinshi inyuzamo ibintu koroherwa hanyuma naje koroherwa nibona mu nzu y'imana ndashima imana imana yongeye kungarurira icyizere nkongera nkaboneka mu nzu y'imana ubwo bupfakazi bwatumye abantu babaye ku kiriyo batazi ko umuntu yapfuye icyumweru kirashira ukwezi kurashira turasenga ukwezi kurashira amezi arashira ariko imana si bayari imana si dagoni imana si ikigirwamana ni imana ivuga twaje kumenya amakuru yose y'umugabo bitariho nidasi nuko dutandukana gutyo hanyuma nyine kuri iyo tariki nibwo ninjiye mu rugamba nanone rw'imibabaro bwo kubabazwa ariko ni urugamba rukomeye ni urugamba rw'imibabaro itangaje urumva wa muntu utazi no ku muhanda urumva wa muntu utazi isoko urumva wa muntu udafite hepfo na ruguru wa muntu udafite shinge udafite rugero shinge rugero yari wa mugabo nakubwiye ngo yari papa yari mama yari byose yari musaza wanjye mbese yari byose hanyuma nyine imana irangije ibicisha muri izo nzira ndamubura aragenda mbega umubabaro mana yanjye narababaye njyewe hari igihe ibintu niyumvamo by'imibabaro by'ubuzima hari igihe njya mvuga ko hari ibintu by'imibabaro byambayeho byinshi nyine sinanabivuge iyo utavuze ibintu hari igihe bigenda bikwangiza rero numva nshaka kuvuga nkaruhuka hareruya numva nshaka kuvugira imana nkaruhuka kuko ni byiza kuruhuka noneho ninjira muri urwo rugamba uko njye mbifata cyangwa se urugero natanga ni nk'uko waba uri mu nzu gutya none igisenge cy'inzu cyose umuyaga ukagitwara kikagenda iyi nzu igasigara nta kintu kiyisakaye niko nasigaye
napfakaye mfite imyaka 23. Urumva ansigira impinja ebyiri uruhinja uwitwa mukuru afite umwaka n'amezi 6. Noneho umuto urumva yarafite amezi 2. Yari uje amezi 2. Na amezi 2. Sabere ko ndubuga rimora kuri 7/10 no kuri 7/8 saramezi 2 arimo nukwezi 10 iyi nukwezi 10 agakobwa kanje kari gafite ubwo urumva nibwo narikiva kukiriri hanyuma nyine ninjira mu rugamba rukomeye cyane aho yo mageze njya mbura uko mbigenza tubiye mu mibabaro ukomere ntago byoroshye ntago byoroshye ariko mwishuri hari imana yego imana igiye igabanya imisonga y'imibabaro imana ifite inzira nyinshi nyuzamo ibintu ukajya kubona ukabona biroroshye kandi utabonaga ko bishoboka yego ubuhamya bw'ubupfakazi burandya ariko niba hari n'ahantu nanone naboneye imana niho nabonye imana nabonye imana nta bantu bahari nabonye imana abantu bose bagiye nabonye imana mugabo adahari yagiye nabonye imana abantu bakwanze nabonye imana abantu batibuka yewe nabonye imana n'abana banjye twabonye imana shima imana cyane imana irera imana irarera imana ihindura amateka imana ihindura ubuzima urumva utwo duhinja twose nanjye nari uruhinja mu bandi nta gitekerezo nta kuvuga ngo nzabaha nta kuvuga ngo nzabiki nta kuvuga ngo nzakora iki mana we nari nka ya nkingi ngo yambona bihita nta cyerekezo cy'ubuzima wari ufite nta cyerekezo cy'ubuzima pe ariko haleluya haleluya Imana ni nziza ibihe byose Imana ni nziza Imana nakunze kuvuga ngo ni Imana y'umuntu w'umuntu udafite kirengera ni Imana yihagishe ni Imana mu bumana bwayo izi byikora no mu mibabaro duhura nayo no mu ntambara duhura nayo ni Imana izi byikora Imana izi kikora ku buzima bwanjye jyewe araho nageze aho nageze ntubwenge aho nageze ntubwenge nkajya mva mu rugo nkagenda ntazahantu ngiye igihe kimwe imodoka zigeze zipfungiraho amaferi mu mujyi kajya bavuga bati yo bati gise batiriya buriya nyine ni ikibazo cya jenoside zigahagarara ngatambuka ni ukuvuga ngo ituruka hariya ituruka hasi ntitaye narambukaga ntabwo bwari buhari umwana wanjye kumwonsa byari byaranze ntabwo nari nzi ko mfite umwana wonka nageze ni bagiye ko mfite umwana wonka ewe ubuzima bwa gipfakazi bwo burandenga nkabura aho mbugarukiriza ariko nanone n'ubuzima bwanyigirije imana cyane kandi bwanyigishije imana bwanyeretse imana imana yaranyeretse
ku buzima rero nabubayemo n'abana babiri n'impinja ebyiri naravugaga ngo umwe arapfuye umunsi najya kubona nkabona ntabwo apfuye nkavuga nti uyu nguyu runo ruhinja nirwo uzapfesha nkabona ntirupfuye kwabayeho mu bitangaza bikomeye cyane utazi ngo kuba mu buzima udatekereza ngo ndi burye udatekereza ngo amafaranga y'inzu y'abandi udatekereza ngo ndakurikira ko hariya wenda biri bugende bityo mana yanjye ariko imana nshaka kuvuga imana abandi bavuga imana wenda bakuye kwa bawukire wabo ko yapfuye afite ubutunzi bakabubonaho ku bagabo babo kuko bapfuye bafite ubutunzi bakabusigarana bukarera abana yewe ndavuga imana uhereye kuri zero nabonye imana uhereye kuri zero ntago byoroshye twabaga mu nzu y'umuntu w'umudepite hariya ku Muhima igihe cyaje kugera nyine biba ngombwa ko muvira mu nzu ntangira ubundi buzima ubuzima waba utangira ute njya kubana n'abandi bana n'abakobwa barancumbikira barancumbikira abana b'imfubyi nabo babaga mu gasyata ya senta ashobora kunyumva hari cyangwa zananyumva imana imuha umugisha tujye bagiye kucumbikira nabo turabana mana nabaye ahantu henshi n'abana nari mfite umumama yari inshuti yacu akajya rero akambwira ati iyo udafite abana mbagushyize mu bana banjye ukaba umwana mu rugo ariko ikibazo nawe ufite abandi bana ati rero ugomba kwihangana rimwe na rimwe abantu bakampa amafaranga nkakodesha inzu ukwezi kumwe kundi bikanga nabonye imana ishobora byose nabonye imana irinda imana yagiye indindana n'abana banjye ntago njya nibaza ikintu cyatumye tudapfa ko twawe n'ubuzima bugoye gusa wa mukecuru njya gukunda kuza akambwira ati wampaye abana ukampa abana ko utabura ahantu uba waba uko yarakundaga cyane wampaye abana natekereza ukuntu abana banjye bazabaho badafite mama nk'ukuntu nanjye nakuze mva simbishaka nkavuga ni wenda nanjye nzapfe cyangwa se tuzapfa ariko sinakwikuraho abana banjye mwana ibifashemo buno buhamya mbutange neza ya ariko haleluya ni imana nziza ni imana igira impuhwe ni imana y'urukundo rwinshi ni imana y'inyembabazi ni imana ifite ubutunzi muri yo ubutunzi butandukanye ifite ibihumuriza bitandukanye kandi uko yagenza umuntu umwe niko yagenza benshi kandi n'imana irwanira mu misozi miremire no mu bibagerayo ni imana y'imbaraga nyinshi nta kintu kinanira noneho nabaye muri ubwo buzima bungoye ejo nkabaha ejo bundi nkabaha bikanga umunsi nkaba nabonye amafaranga yo kwishyura inzu ejo nkaba nayabuze bakansohora hari igihe nigeze no gushaka inzu ahitwa mu cyahafi ndanayibona barayisohoramo ntabuze amafaranga yo kuyishyura sinzi ikintu cyafashe uwo mugabo araza aransohora
noneho umwana wanjye mukuru akajya avuga ngo arengo turongiye turimutse ngo turongiye turimutse akajya mufasha nyine gusohora ibintu buri abana n'abamarayika icyo gihe turara hanze umubyeyi bita Furaha ubu ni mwarimu w'umucya hafi Furaha twarabanye cyane nawe niba yabasha kunyumva Imana imuha umugisha ndanamusuhuza cyane ndamwibuka hari ukuntu yajya agateka ibishyimbo akabishyiramo umunyu najya kubona nkabona asaniye abana banjye ibishyimbo birimo umunyu yatekanye umunyu abana banjye bakarya ibyo ndabyibuka cyane yakundaga kubikora kenshi Imana imuha umugisha yewe ariko Yesu ni mwiza arimo kurira nyine ariko ntabwo ari ukurira ko mbabaye ahubwo ntangazwa n'ibintu Imana yagiye ikora ku buzima bwanjye uyu munsi nkaba ndiho uyu munsi nkaba nyishima uyu munsi nkaba n'umugore umeze utya biratangaje cyane kandi ntavuze Yesu ni ukuri napfa mbabaye hanyuma baradusohora nyine ariko Furaha icyo gihe adushakira ubundi buryo hari ahantu hari hari akazu nako ndakibuka katabagamo abantu akazi abantu bacanaga bari baragacanyemo hari gashaje ukuntu aba araka ajya kukadusabira ndagenda nkabamo akazu kari gafite ibinyenzi biryana inyenzi z'amabara nibwo sindarungira no kuzibona zari zifite inyenzi harimo inyenzi z'amabara noneho cyakuruma ahantu kikurumye agahita haba umutuku ntibipfe gushira iyo nzu nayibayemo nayo nyibamo iminsi nyuma yaho nyivamo nyine n'abayo mazu atandukanye ariko bagiye batsohora mu mazu kenshi Imana ikantabara ndibuka ikindi gihe kimwe nabonye Imana Imana irantabara nari mfite umudamu inshuti yanjye bitaga mama Vanessa ubu yagiye hanze ari Buraya mu Bufaransa Imana yongere imuha umugisha niba hari n'ikibazo afite Imana izabikemure kuko nawe yampaye impamba y'urugendo rurerure cyane ndibuka ko igihe kimwe nabaga nanone mu gipangu cy'umuntu hanyuma arangije ntago ndi bumuvuge arangije ateka imvange maje kuyiteka aracugusa amaze gukaranga terera hejuru ibiryo birameneka ngo agiye gukubura ngo nari nibagiye ko abana ba mama mugisha bahari bari babitoragure bakabirya nahise njya ahantu mu cyumba cy'amasengesho twasengeragamo aho bita kwa mama ngabire yari mama wanjye ndagenda mfata ishuka ririmo ndayitwikira ndarira mama Vanessa arahansanga kandi nawe yari umupfakazi nawe yari afite ibibazo byinshi cyane turarira twese ariko arangije arambwira ngo mama mugisha nta kintu mfite ariko abana bafata ubashyire muri garidiyene hari garidiyene y'aho twari dutuye bitaga cya pepe tugenda ubashyiremo nzajya mbishyurira umwana umwe yishyuraga 1000 tuzajya mbishyurira abana mbajyanamo ati wenda bazajya bataha bananiwe hanyuma baryamye inzara yanyiciye abana ni urugendo rukomeye cyane inzara yanyiciye abana inzara yaratwishe purazi buriya nari nazanye n'amafuto ngo ugende urebe ukuntu hantu ngera ubuzima bwaducanze bukaducanga ndibuyaguye hanyuma mama Vanessa kuko ibyo yarabikoze
yarabikoze imana iza kumucira inzira hari kubw'iyo mpamvu nibwo mu minsi mike yasohorera indege ajya gukorera ubukwe mu Bufaransa ageze mu Bufaransa haciyeho igihe nibuka anyoherereza amadolari arayanyoherereza arambwira atumva aya mafaranga nawe kwishyura inzu ti sayo kurya ntabwo ari kugura imyenda sayo kwishyura abana amashuri ahubwo aya mafaranga nayo kwishyura inzu arambwira ati amafaranga si igishoro nguhaye aya mafaranga nayo kwishyura inzu mvara bintongera cyane arambwira ati keretse niba hari aho waba warishyuye inzu wenda ku mezi amafaranga ari busaguke ku mezi wishyuye arabara yawe uhaha ibyo kurya urye ariko nitaye kufite ibibazo aya mafaranga ngo hari nayo kwishyura inzu wa mudamu ntiyigeze anezezwa nuko mbonye amafaranga yo kumwishyura umwaka wose yarantutse cyane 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 ngo aranase byango amafaranga wayakura unyishyura umwaka wose uretse uburaya uburaya Brazil nagize ibikomere by'abantu bikomeye hari ahantu nanone nageze maze gupfakara nuko nta naho ndahibutse uwitwa mama wacu yaraje arambwira randeba ngo busuretse kuba indaya reba natwe twana twanjye guretse kuba indaya muri uyu mugi urumva uzabaye urumva uzabigenza ute uzabana uzabagenza ute buse uzazi wacu suzaza kwa mukuru wawe kurese ko ari mu isambu ya se wowe uzajyaye anyega gutyo kandi koko mu bigaragara urumva ninge mwana wivukana kuri papa na mama nta mwana ngira dusangiye noneho koko ndanareba nsanga naho kuko mfite nzajya ariko wa papa sinzajyayo ariko araho ngaho nyine kwa mukuru wanjye sinzajyayo kuko bose bari mu isambu ya se njyewe nta ruhare mafite mbona kuko ibintu ari kumbwira ibintu biri byo ariko ndangije ndamubwira nti humura ntago niwanyu sinzahaza ahubwo aho kugira ngo ndenge kiriya kiraro cya Gatsata nzakijya munsi n'abana banjye ubwo nyine tuzitwa imbobo kuko uri kumbwira ko ngo kiriya kiraro nacyo ngo ni kimbobo kuko niko yambwiraga ni nanjye ubwo n'abana banjye tuzaba tubaye imbobo ariko ntago nzaba indaya kuko mbaye indaya napfanishwe na sida abana banjye nta muntu wazabarera ariko ninjya munsi y'ikiraro nkaba imbobo abana banjye tuzaba ndi kumwe nabo ntacyo tuzaba imana izadutunga araseka arankwena cyane yewe ubuzima bwa gipfakazi nabuhuriyemo n'ibintu byinshi abo twari inshuti urumva nari umwana w'imyaka 23 ariko narifite abantu banyita mabuja narifite abantu banyita hari n'uwavugaga ati mukecuru bitewe icyubahiro cy'imwisi kizagukange buriya hari ibintu Imana ikora abantu bakabyishukamo ariko uriya umuntu abaye z'ubwenge akantu ka okaziyo gato Imana iguhaye ahari njye nabonye ubuzima bwose tugenda tunyuramo ni akantu k'agashuri ubuzima bw'umuntu ni ishuri bube bwiza bube bubi ni ishuri Imana ibishaka kukunyuzamo kugira ngo imenye uko wifata imenye uko witwara imenye uko abantu bagufata imenye uko abantu bakwita noneho ariko ibyo bintu nawe bigutera ikindi kintu cyo kwiga ntiwirare njyewe ndabwira umuntu uyu munsi ufite ubuzima bwiza buryoshye ntiyirare kandi nanone ndabwira umuntu ufite abantu bamukunda cyane nabwo ntiyirare hari impamvu abantu bagukunda hari impamvu abantu bagushaka hari impamvu abantu bakwitaho cyangwa se bakwita ayo mazina bitewe n'igihe urimo buriya abantu bagenda batwita amazina bitewe n'ibihe turimo ariko ntago bihoraho ntago bihoraho njyewe nagize abantu mu kanya gato muri ka kantu gato cyane nagize abantu bankunda nagize abantu banyubaha kuko
nagize abantu rwose pe nagize urugo rwiza mu kanya gatoya rwiza rurimo ikintu cyose washaka wabona yewe maze gupfakara hari umuntu wajyaga tugemurira amata mu nyagitarama ara none waca ku bantu ngo baza bamvuga kuva kiruhura kugera ku muhima agenda gaki kuko ntiyarazi byambayeho noneho ngo agenda yumva abantu bavuga mama mugisha amafaranga se umugabo amusize heze nta kazi amusigiye ese bari abana zabajyana he amafaranga yabo yari yakwiratamo birwa bagaburira abantu yewe washakaga kumujya icyayi ukagenda kwa mama mugisha washakaga kurya ugahaga ukajya kwa mama mugisha amafaranga yabo yari yakwiratamo birya bagaburira abantu azajya heze ariko ako kari kagarutse karakanyuzeho najya ngo mbwire umuntu ufite icyubahiro najya ngo mbwire umuntu ufite ubona ko abantu bamukunda hari n'igihe wishuka ukavuga uti mfite ba oncle mfite ba tante mfite abantu b'inshuti zanjye dukundana mfite abantu bankunda mfite abantu twakoranye ahantu hanaha mpfuye umugore wanjye yabaho abana banjye babaho rikada ntago ari ibyo ahubwo wowe iringira Imana mu kantu gatoya iguhaye mu buzima butoya Imana ikunyujijemo ntiwirare ntiwirare kuko ni urugendo mu buzima ni urugendo ruba rukomeje kandi urwo rugendo ni urugendo rugenda ruhinduka ubundi ubuzima bw'umuntu cyangwa se urugendo rw'umukristo ngiye narwise nk'umurima munini cyane narwise nk'umurima munini uvuga ngo utangira umurima wawe ku bantu wenda bahinga cyangwa se bahinze hari igihe utangira umurima ahatangira hakaba habanza hakaba ari urwiri rwinshi cyane bikasaba ko winjira mu butaka cyane ugakuramo rwa rwiri kugira ngo ubutaha uzahinge bikoroye cyangwa se nibyo ugiye guhingamo kwa rwiri rutazabinika urumva noneho hi wagera imbere hirya gatoya ugasanga na ahantu heza hadafite ikibazo uko ugenda uhinga hari ahandi hantu ugera ugasanga hari ubutaka bukomeye ukavuga uti se uyu murima ko ari umurima umwe ubundi ibintu bimeze bite ibyo abantu bahinze cyangwa se bahinga nibo babizi noneho hari ahandi hantu ugera ugasanga hari itaka riryoshye ukwitamo isuku ukabona ni itaka riryoshye kuko ni k'ubuzima bw'umuntu atari n'umukristo ni k'ubuzima bw'umuntu ubundi bukoze hari ubuzima ugera mukabona buraryoshye hari ubundi utangira ari amagasa ukavuga uti ndahandahagwa wajya kubona ukuntu urahavuye ukinjira mu bundi buryoshye ariko ubwo buzima bwose biba gusaba kugira ngo ntiwirare kuko inshuro nyinshi nabonye n'abantu badukunda bitewe n'impamvu hari umuntu ugukunda bitewe n'uko ari buzi wawe akarya agahaga hari umuntu ugukunda bitewe n'uko uri bumubwire neza hari ukuntu hari umuntu ugukunda bitewe n'uko uri ari bukubwira ikibazo ukagikemura hari umuntu ugukunda bitewe n'uko n'igihagararo n'isura yawe usigaye ufite iraryoshye uriya n'uwambonana nawe nta kibazo perezida araryoshye nta kibazo cyangwa se afite titiri imeze gutya ibyo ni ibintu abantu bagenda bagukundira ariko wowe nyirabyo ntumenye noneho ukagenda mu kigare abana banjye bikada bazabaho neza kuko wubashye imana ntago bazabaho neza kuko wagaburiye abantu ntago bazabaho neza kuko witaye ku bantu ngewe hari igihe kinini nataye nahaye abantu igihe cyanjye bagipfusha ubusa urukundo rwanjye barupfusha ubusa ubu rero niyo mpamvu numva nshaka gusaza neza ibyo byose ni ibintu njye namaze kubona mu bana b'abantu rero ntitwirare turi kwiga twese turi ku ishuri umuntu wese ntiyirare umuntu unyumva aryoshye amerewe neza ntiyirare kuko turi munsi y'iki gisenge cy'imana ntago tuzi ejo uko bizagenda
ariko haleluya rero nabonye imana ititiranya abantu nabonye imana ititiranya ibintu nabonye imana ititiranya amazina nabonye imana atari ibintu byo gukabakaba yahunda kuvuga ni rero nsigaye numva nshaka kuvuga ibintu byanjye kuko ibintu bya basadura kana meshake abo bagabo simbazi gusa amateka yabo araryoshye niyo turi kuyasubirwa turaryoherwa ijambo ry'Imana riraturema ariko ngereka turemesha ariko natwe dufite ibintu twagiye ducamo haleluya dufite inzira twagiye tunyuramo dufite ibihamya dufite ibimenyetso ijambo muri Yesaya aravuga ngo nunyura mu mazi ntazagutembana ngo nunyura mu muriro ntabwo uzashya ese urumva kankuye yataranyuze mu muriro ese urumva kankuye yataranyuze mu mazi ese abana ba kankuye ntibanyuze mu muriro ese abana ba kankuye ntibanyuze mu mazi menshi ibyo byose turi guhamya ko bitadutembanye ndashima Imana haleluya ndashima Imana ndi kumva noneho nuwamiteraniro ry'ibihumbi bitanu naryigisha navuka Haleluya! Haleluya! Dufite Imana, dufite Imana ititiranya amazina y'abantu. Dufite Imana igiturengera abantu batwanze. Dufite Imana ya migati. Ba bantu bazaga gushakira Yesu. Yitagihari. Iyo iraboneka. Imana iraboneka. Ya migati idahari abantu bakatuvaho. Imana yiragaragara. Za mfubyi zikabaho wa mupfakaza akabaho ba bantu badafite kirengera bakabaho ba bantu badafite ubavuganira bakabaho Imana iragenda ikinjira mu ne ikinjira mu bantu hiryiriya utatekerezaga neza Imana igaca mu bantu taruzi utigeze unarota mu nzozi wajya kuntu kabona neza Imana ikugezeho ndashima Imana rero harahantu nageze imibabaro ari myinshi nkajya nibagirwa n'inzira ngeza mu rugo niba narinje niba mu rugo ari hano nkazamuka ubwo niba mu rugo aranka ugira nkazamuka kaje tukanageze iri ya ruguru akagarura ubwenge Yesu we nkagarura ubwenge hano abantu ngeze niye yo nkasanga mu rugo nahataye kubera iki harije nabaga ntekereza nti ndagiye ariko ndatashye ndasanga abana banjye bapfuye ndatashye ndasanga abana banjye ubu ngubu se bameze bate mbese ibibazo ari ibibazo nta gihumuriza yindi wabona ariko ku mana rero byanyishije mu mana ndasenga nanjye mu kintu cyitwa gusenga ntisengesheje urumva nari umwana muto ninzira zari zihari zatuma niyorohereza ariko nkumva Yesu namenye uhereye kera kose ntashobora gutata igihango nagiranye nawe nkubwire ko nagize abantu benshi bansaba ko nakoroshya ibibazo abana bakabaho ndanga ndavuga nti koroshya ibibazo ngo nukuvuga koroshya ibibazo no kuvuga ngo hari umugabo wazaga akavuga ati ndakugurira inzu ndakugurira inzu hanyuma nimara kukugurira inzu yewe uyishaka ahantu heza wumva haryoshye ndangiza ndayikwandikaho nimara kuyikwandikaho hanyuma njyewe nza ngira ibiro bya kabiri kuko ibyo ndurabyumva gusa ibibazo ntabwo byari kuba byoroshye yego rwose byari kuba binarangiye ufite ahantu uba ufite umugabo ukumenyera ibibazo n'abana nta kibazo gusa urumva ibibazo bitari birangiye ariko wapima washyira ku munzani ugasanga Yesu arabiruta cyane Yesu twarabanye mupfakazi twarabanye we Imana niba hari ubuzima mvuga nkumva ndanezerewe nkumva ndishimye nkumva n'ubuzima buryoshye yewe n'ubuzima bwa gipfakazi ubuzima nabubayemo bunyereka Imana nyamana yego Imana nyamana itari bayari itari dagoni Imana ntumvanya abandi bantu Imana njye ubwanjye nabonye nagiye mbona mu bice bitandukanye hari umuntu twari twaragiriye neza
yaje kumenya makuru yari umusore yarakiri umusore ariko yari umusore ukuze bwongereye yaramugiriye neza yararwaye indwara ahira mu nzu none abantu babonaga bakajya basiga bamukingiranye hanyuma tuza kumenya ko nkuko waburi muri kino gipangu tuza kumenya ko uwo muntu abarimo yarwaye nta muntu umwitaho kongera ambira ati ujumenya ko uri ari umuntu ana aramutse napfuye urubanza rwatujyaho yego umwana w'umuhungu turamwondora turamugaburira turamuvuza ibintu byose rero yaje kumenya makuru aravuga ati nanye nta kintu nakwitura abana bari wone dasi yego kitse kubatwara gutwara na mama wabo tukagenda tukigira ibugande abana nkabarihira amashuri bakiga uburyo abinyuzamo ngiye ngumva ntago ari byo yego ndavuga nti wapi akageza kandi bakongera gasubira kongera kaza gakongera gasubirayo cyarambira ati icara hana tera gatebe ndicara arantu karambira turi ikigoryi uri igicucu tindagira ngo nkubwire ngo uri ikigoryi nabana bari woni dasi ntibazakura tindakubaza haraka modoka ufite kuburyo nshaka kukwaka kontake ngo nyijyane oya hari igipangu kiza sufite kuburyo ubona nshaka kugira ngo niyandike ku mitungo yawe oya none se ubona uri mwiza cyane kuruta abakobwa muri iyi si bose muri iyi si ntiwoya none se wibonye mwiki yego ngiyewe nta kindi nibonye ariko numva nkunda Yesu kandi Yesu numva azabikora neza numva za uko bitekereza siko bizaba yego arangije arambwira ati ndabihangaye ndagututse ndagiye nta nubwo nzongera kugaruka kukureba wapfa wakira sibizi sinzagaruka amaze kugenda Satani arambwira ati ariko uziko koko buryo uri ikigoryi aranyigisha mbona ndi ikigoryi koko we ndavuga ni koko nari kuziko abana banjye koko batazanakura kubera ubugoryi bwanjye ndavuga nari kuba koko n'ubundi ubungubu mbese ndababara nuvanije mu mubabaro ubundi Yesu koko ubu Yesu ko yangenje atya ubundi ubu hari ikintu nzanamukuraho hari igihe nakubwiye ko nataye ubwenge ngiye nataye ubwenge igihe kinini cyane yego majede w'Imana imuha umugisha nawe mana yanjye we yampaye abana b'abakobwa bazi wanjye bakajya barara mu rugo bakajya bamfasha agahinja kanjye bakagaha amata mpfa nari narataye ubwenge ntazi gukaraba ntazi kurya ntazi iki ndi ikintu kiri aho ngaho yego Imana iza kungarura mu bwenge ingarura mu bwenge ntabwo nakubwira ngo byarangiye bishya yego hari igihe kimwe ninjiye mu rusengero nambaraga ibitenge bibiri kimwe cyabaga ari mushwari ntago nasengaga ninjiraga mu rusengero nkafata igitenge kimwe nkagikenyurura nkagipfuka mu maso nkarira kurinda iteraniro rirangiye ngataha yego Imana yamujeje amarira yego Imana irakarama Imana irashoboye Imana ifite imbaraga Imana ifite ukuntu yakugenza mukanya gato cyane ntumenye uko bigenze ibyari bikuriho wa mutwaro wose wumvaga ukumvura arangiye yego noneho igihe kimwe njyewe na rifite ijambo maze kugira kuva muri ibyo bintu igihe kimwe nari ndi mu rusengero noneho numva ijwi rimbwiye ngo dore abantu bahiriwe ujye ubareka bavuga Imana Satani arabanyereka ndabareba mu rusengero ndabareba none hundangije Satani arambwira ati wowe genda ufate ikinini cy'imbeba ukinywe ugize ugiha abana ubundi mwipfire kuko iyi mana ni ingome iyi mana ni mbi iyi mana ni interahamwe iyi mana nta nubwo wamenye isura yayo iyi mana yireke yihorere ugende ufugurwa gapfuye n'abana kuko nuramuka usize abana bawe iyi mana yishe papa wabo nta kizabamarira n'ubundi nasohotse mu rusengero ngiye kunywa icyo kinini umuntu atsohokaho
arambwira ati mama mugisha ntago navugaga nta nubwo nitabaga numvaga muri nge ndamutse mvuze uramutsuje nkakwikiriza numvaga nshobora guturika nkahita nsandara numva sinzi ikintu cyambaho nkahitamo kukwihorera noneho umumama yarimbaga muri duzu umutima yitwa mama Kazungu ushobora kuba atanakibyibuka nawe Imana imuha umugisha hanyuma atsohokaho yego arampamagara nkareba gutya nkikomereza yego arongera arankurikira arampamagara nkamureba gutya nkikomereza ndagenda mpaka ngendaho angendaho ngeze ahantu hamanuka arambwira tuvuga ukuntu Imana imbwiye tugenda usomeye Yesaya 54 guhera ku murongo waho wa kane se twayasoma nayo nta kibazo tuyasome ariko haleluya amen amen imana nziza amen imana itajya ubura kwigenza kawumve Yesaya 54 duhere ku murongo waho wa kane ngo witinya kuko utazakorwa n'isoni kandi wimwara kuko isoni zitazagukora ahubwo uzibagirwa isoni zo mu buto bwawe n'umugayo mu bupfakazi bwawe ntuzawiyuka ukundi kuko umuremyi wawe ariwe mugabo wawe Uwiteka nyiringabo niryo zina rye uwera wa Isiraheli niwe mucunguzi wawe azitwa Imana y'isi yose haleluya amen Uwiteka guhamagaye nk'umugore w'igishuba ziko ufite agahinda mu mutima nk'umugore wo mu busore yasenzwe niko Imana yawe ivuga mbaye nkuretse akanya gato ariko nzagukoranya ngufitiye imbabazi nyinshi nakurakariye uburakari bwinshi bituma nkwima amaso akanya gato ariko nzakubabarira nkugirire imbabazi zihoraho niko Uwiteka avuga umucunguzi wawe avuga ibyo ndabihwanya n'iby'umwuzure wo mu gihe cya Nowa nk'uko narahiye ko umwuzure wo mu gihe cya Nowa utazongera kubaho ku isi niko narahiye ko ntazakurakarira nkaguhana imisozi zavaho n'udusozi tuzakurwaho ariko imbabazi zanjye ntizizakurwaho kandi n'isezerano ry'amahoro nagusezeranije ntirizakurwaho niko Uwiteka ukugirira ibambe avuga yewe urengana ugahungabunywa n'inkubi y'umuyaga ntuhumurizwe amabuye yawe nzayateraho amabara meza imfatiro zawe nzazishingisha safiro iminara yawe nzayubakisha ama buye abengerana kandi urugabano rwawe nzarushingisha amabuye anezeza abana bawe bose bazigishwa n'Uwiteka kandi bazagira amahoro menshi uzakomezwa no gukiranuka agahato kazakuba kure kuko utazatinya uzaba kure y'ibiteye ubwoba kuko bitazakwegera ahari bazaterana ariko sinjye uzaba ubateranije uzagukoraniraho wese azagwa ari wowe wazize dore ndushaka reka tureke yego haleluya amen haleluya amen haleluya amen aya magambo ntago namusubije naragenda yasoma koko nuko uwo mubabaro wagiye nuko byangendekeye nese ngaruka mu buzima ibya side n'ibiki bya zambe ya mitimbe babiba birarangiye hanyuma Yesu amandi magambo nayo turayasoma yego na magambo ari muri mu Baheburayo yego nayo na magambo avuga ngo katuyasome twumve yego Abaheburayo ibice 10 turasoma ku murongo waho duhere kuri uyu murongo wa 36 yego handitse ngo kuko mukwiye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muzahabwa ibyasezeranijwe amen
haracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ntazatinda ariko umukiranutsi wanjye azabishwa no kwizera nyamara nasubira inyuma mutima wanjye ntuzamwishimira ariko twebweho ntidufite gusubira inyuma ngo turimbuke ahubwo dufite kwizera kugira ngo tuzakize ubugingo bwacu amina haleluya amen ngi ngaya amagambo ngiye impamba ngiye ibyo kurya byanjye nguye umutsima wantunze mu rugendo ngiye ibinkomeza ngaya amazi yo kunywa ngiye nibi byantunze mu rugendo rwanjye rw'ubupfakazi ubupfakazi mbubamo ariko buntera gusenga ndasenga nabanye na komite y'ababyeyi yo kumuhima nabo ndabibutsa Imana ibaho umugisha abagihari Imana ibakomeze abagihari Imana ibarinde abagihari Imana ongere bibuke ikomeze imfuruka zabo nibakanyeganyege nibagateshwe mu byo kwizera Imana yangiriye neza imera umugisha muri abo babyeyi komite yo kumuhima kuryo nange abantu bari bazi ko ndi umukomite ariko nabagamo dusengana tugendana mwivuga butumwa mva yewe banyi bagize ko ndi umupfakazi hari nuvuga ngo aya magambo yahise yeyura bya bintu byose ninjira mu buzima bushya mera neza ndagenda mererwa neza Imana impu mubyeyi ndabyibuka mama ngabire impu mubyeyi Imana iramubwira ngo durunguye umwana nguhaye mama ngabire aranyitwararika mama ngabire aragenda kira mu gituza cye aranyegamiza arongera aranyonsa umva ndibuka igihe kimwe namusanze nabwo kwishyura inzu byanze kunsohora buri munsi ivuga ndabyanze ndabyanze no kugira ngo meze nsebere mu muhima nsebere ahantu abantu banzi ndashaka kugenda nkahindura ahantu nkahindura ubuzima nandi masura harambira ati mwana wanjye icara ucece kutuzi ndabona wasaze watakaje ibyiringiro icara uceceke ngusengere utuzi nabwo kandi ntago nshaka gusenga naye amasengesho nayo nkeneye ntago nyashaka ariko uwiteka we Imana igirengera abana be yasize Imana igibibuka kumanywa na nijoro Imana igibarengera kubwa imbabazi za mama wabo Imana igibagirira neza aba bana nabo ibibuke kuko mama wabo yakundaga ipfubye agakunda abapfakazi hanyuma igihe kiza kugera arambwira ati umva niba ugiye nambwiraga ngo reka njye mu midugudu y'ibyumba ntibandangiye ko ariho hari amazu ya makeya arambwira ati makeya urayafite niba ugiye nsigira abana banjye wowe ugende ndabona warwaye mu mutwe niba utagikeneye no gusengerwa ni ukuri Imana nishimwe Imana niyongere itere iteka abana be bongere niba hari n'ubabaye Imana yongere inezeza abana be kubwe arangije arambwira ati genda titaha ejo uzaza ufata amafaranga wishyura inzu guhera uwo munsi yego mama ngabire anyishyurira inzu anyishyurira inzu kugera ku rwego nawe yayaburaga Imana ikanjyana mu muka nkabona ari kwikubita gutya kwita ko nkabona kuyemo igihumbi nkabona nongeye kubisita ko nkabona kuyemo ikindi kugeza ubwo amafaranga nishyura inzu ari bwuzure nkavuga nti umubyeyi wanjye aragowe Imana yanjye ibyo cyavuye hehe si mu gusenga yego Imana iragenda iransiga irankunyura imubwiza ingira umukire Imana iranyambika yego nuvuga ngo na rwahe toroma imyenda yose yose ndayitanga ibyo bintu byose birashira nsigara meze nk'umuntu w'umurwayi nyine wataye ubwenge noneho nkajya nyura nkajya nambara igitenge kimwe yego Imana bukeye irambwira ngo dore ngo aho unyuze baravuga ngo ni kanaka niyo batakubona mu maso ngo ariko ngiye kukwambika Imana yari yaranyambitse nk'ururabo kandi yanyambikaga imyenda myiza y'ibiciro buriya Imana buse nakubwira ngo iki Imana izi ntabwo nzi ukuntu nabyita Imana izi ibintu ukunda sibyo Imana izi ibintu ukunda kandi Imana niba ukunda ibintu byiza ntabwo nijya kuguha izaguha ibintu bitari byiza niguha izaguha ibintu byiza kuko ari byo ukunda
rero nambaraga neza ndumva cyo nta muntu wanga ibibi nyine nta muntu wanga ibyiza nta muntu nyine ariko mu rwego buriya ushobora kuba wambara tuvuge ushobora kuba wambara wambara umusazi sibyo kandi nayo ikakunyura cyane ukumva unyuzwe nayo ukumva nta kibazo muwaguha amafaranga agura super ukavuga uti ngerekanye na nigurire umusazi esheshatu sibyo karigure musazi esheshatu ntago rero imana ishobora kugwa super kandi izi ko wambara musazi ari ukunja ntwangwa nikunyura uzasubizwa musazi nyinshi rero imana nuvanga urumva mu buzima bwanjye nari naracishijwe bugufi n'ikigeragezo imana izinyenda nambaraga yego sibyo yego ntago rero yari kujya kumpa ngo ibi bintu yego ntahuzi yego rero narambaraga neza cyane ariko mu kwambara neza cyane ikambishira muri iyo myambaro inzara yenda kunyica twari dufite inzara ariko nakubita mu rukweto rwanjye nk'uku nguku ubuzima bwanjye imana irabuhisha ku buryo wowe ntushobora kumenya ngo ese uriya muntu abayeho ati imana irampisha imana irampisha ku rwego nanjye nayo bityo yambonyemo njye nakubwiye kugeza na bugingo n'ubu ntakubwiye ikibazo mfite ntago ushobora kumenya ngo mpamugisha gutya kuko nibyo nshobora kukubwira wowe ntubimenye ukavuga uti uyu muntu arabeshya kubera iki kubera igihagararo mfite n'uburyo imana yangize ni ibintu rero imana igirira abantu bayo nabonye ni amavuta imana isiga abantu bayo haleluya ayo mavuta imana iragenda ikayagusiga kugira ngo atazagira umuntu kubona imboga mu menyo atazagira umuntu ugucishamo ijisho atazagira umuntu ugucishamo ijisho atazagira umuntu ugusuzugura kandi buriya Yesu akunda icyubahiro mbere na mbere akunda icyubahiro imana ikunda icyubahiro cyayo niba arawitirirwa izina ryayo kandi ibintu by'imana ukabigendamo neza ntabwo ishobora kugutanga amaboko y'abatakebwa iraguhisha umva purake y'imodoka urimo ikayisha abanzi yes hanyuma rero ndabona dukoze ikiganiro kigera mu isaha imwe hafi amasaha abiri ndagira ngo kugira ngo wenda abantu badukurikiye bazabashe no gukurikira igice cya kabiri neza bitonze duse nk'abasubikira ahangaha iki gice noneho tuzagaruke tureba noneho nyuma y'iyo minsi nyuma y'icyo gihe wabayemo umeze gutyo uri mu butayu uri mu bibazo uri mu bigerezo ariko imana ikagerageza kuguhisha ariko kandi noneho yaraguhaye na ya mahoro yo mu mutima usigaye ubayeho wumva warahawe imbaraga zo gusuzugura ikigeragezo cy'ubupfakazi iki kigeragezo gikomeye cyane abantu benshi batajya babasha kurezisita noneho uze kutubwira ukuntu waje kuba mu buzima nyuma yaho n'uko imana yaje kugutaba n'uko imana yaje kukunezeza kuko mu bigaragara urabona ko rwose hari ikintu kidasanzwe imana yakoze ku buzima bwawe hanyuma rero mbere y'uko dusoza ntago nabura kukubaza ngo uyu munsi wa none ni icyo wabwira abapfakazi bitewe n'uburyo uzi ibigeragezo byabyo unatubwire wamazemo igihe kingana gute ubupfakazi wamazemo imyaka ingana gute hanyuma unagire inama abapfakazi kugira ngo babe mu buzima bunezeza imana ariko na hano mu isi babeho banezerewe kuko burya ibigeragezo biza kugira ngo bitubabarize umutima bitume tubaho nabi ariko Yesu yaje kugira ngo aduhe kunesha ibigeragezo tubigendere hejuru uratubwire rero imyaka wamaze mu kigeragezo unatubwire unagire inama abantu babaye cyangwa se bari muri icyo kigeragezo cy'ubupfakazi inama nagira abapfakazi inama nabagira ni ukuba kugira ngo bigire imbaraga abanza tubwire igihe wamaze mu bupfakazi ngewe iyi myaka namaze mu bupfakazi y'imyaka cumi n'ibiri ni inama wagira kera n'abantu bari mu bupfakazi inama rero ikintu cyafashije mu bupfakazi nakundaga gusenga ikindi kintu cyamfashije ntabwo nabaga mu bigare n'abantu twasenganaga n'abantu babaga basobanutse nkamenya ubuhamya bwabo ngewe ntabwo nakundanaga n'abantu duhuza ibibazo ntabwo byigeze bimbaho kuko iyo umuntu muhuje ibibazo ntacyo mufashanya ikindi niba duhuje ibibazo ushobora kuba inzira zawe uri bukemurire ikibazo atari yo ngewe
ndi bukemuriremo ikibazo. Niyo mpamvu nirindaga iyo navuganaga n'umupfakazi numvaga ahana ashobora kuntwara ari habi. Nkahitamo kwibera mu bacu. Inama nagira abapfakazi rero ni ugukunda gusenga bakareka ikigare cy'abantu bahuje ibibazo bagashaka groupe ibumva kandi ifite ubuhamya abantu bafite ubuhamya kutagendera mu bigare by'abantu badafite ubuhamya cyangwa se kutagendera mu bigare by'abantu bahuje ibibazo inshuro nyinshi navuga ko njye wabo iyo nababagamo icyatumaga ntabakunda numvaga n'abanyamaganya ikindi nta mutima mwiza bagira mana imfashe banyumve neza kubgwaho baba n'ibyababayeho ntago bakunda kugira umutima ubohotse kubagore bafite abagabo ariko kugira ngo abagore nabo bafite abagabo bakwiyumvemo nuko uzabiyumvamo ukababohokera ukabohoka nkanje ninge mupfakazi kugira ngo imane ntabare bamenye neza ko ndi umupfakazi igihe cyanjye cyo gutabarwa kuburyo nabo birabacanga kuko ntacyo bikengaga kuvuga ngo turi kumwe nta ni ntambara barwanaga za wenda z'urugo ngo wenda banshyire hirya ahubwo iteka ryose twabaga turi kumwe kandi bakabona nta kibazo bintera rero kutigunga ngo wigumane wihese ku bandi bantu kandi nyamara bagufitiye umumaro bashobora kuba banakugirira urukundo bitewe n'uko nabo bakubona icyo nicyo kintu cyamfashije muri ubwo buzima bwose bwa gipfakazi ikindi kutaba kazitereyemo ngo ugendagende mu ngo z'abandi uziko njyewe nazaga wenda kwa Brazili nkavuga nti abana bagiye gupfa reka nzi kanze mubwire wenda aramikiro cy'umuceri nagera iwawe umwuka urakambwira ngo wibeshye ubivuge kumvira umwuka nicyo kintu cya mbere kuyoborwa n'umwuka nicyo kintu cya mbere ngirango abakunzi bazabona cyo barabyumvise kimwe mu bintu byamufashije icya mbere ni amasengesho icya kabiri ni ukutigunga icya gatatu ni ukudakunda kubana cyane n'abantu muhuje ibigeragezo kugira kuko bituma urushaho kubabara cyane ibyo ni ibintu bitatu ugira inama abantu bari mu kigeragezo cy'ubupfakazi ariko kandi nongere mbabwire ngo ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kigeragezo na kimwe kitagira iherezo ariko kandi Kristo akanavuga yuko ngo mwese abarushye n'abaremere muze mu nsanga ndabaruhura umuntu uremerejwe n'ikigeragezo cy'ubupfakazi nibanze basange Yesu hanyuma abikorera uwo mutwaro hanyuma babeho amahoro masa tujye gusoza rero tuvuga ngo Imana ishimwe cyane ko yabanye natwe dushimye cyane umubyeyi watuganirije aduhaye ubuhamya bukomeye cyane ntekereza ko buzafasha abantu benshi by'umwihariko abantu bari mu buzima bw'ubupfakazi hanyuma ariko kandi n'abari kugeragezwa mu buryo butandukanye nabo bafite byinshi bazigiraho reka dugusabe rero uraza kuduha kontakte zawe kugira ngo abantu bazifuza kugira byinshi basobanukirwa kuri ubu buhamya nzi kuri n'umukozi w'Imana uzabafasha ariko kandi tunavuga ngo nakagaruka igice cya kabiri kiri bugufi tuzagitambutsa ariko mu gihe turagitambutsa abagushaka babasha kukubona uraduha nimero yawe nurangiza uhite udusengera mu izina rya Yesu Yesu aguhe umugisha mwinshi urakoze cyane nimero yanjye ni 07/788/00/71 kadusenge hallelujah ndagushimye mana ndaguhimbaje gushime kugira neza kwawe ngushime urukundo rwawe ngushime imbabazi zawe zohoraho iminsi yose kuri twe ndagushimye uburyo wabanye nanjye muri imyaka yose yatambutse mu buzima bwanjye bwose kuva ndi umwana muto yamenye ubwenge kugeza amagingo yamfite byinshi byo kukuvugaho mana nuhabwa icyubahiro nushyirwe hejuru
Uwiteka mana nyiringabo nyemerera mana iki kiganiro dukose uwiteka abantu bazacyumva bazasubizwemo imbaraga abanyamibabaro bazabyumva bazishime abanyamibabaro babyumve banezerwe abanyamibabaro bamenye ko hari imana itabara abanyamibabaro bamenye ko hari imana igikora ibirimo n'ibitangaza uwiteka uri se w'imfubyi umugabo w'abapfakazi ndagushimye kuri umuntu w'umuntu udafite kirengera ndagushimye kuri imana igidutabara ku manywa na nijoro izina ryawe niryubahwe abantu bose ndabasengeye Nami bazumva ubu buhamya uzabagirira neza ari abakiri aho ngaho uzabagirira neza ari abahavuye uzabagirira neza umuntu wese mu mwanya uzamugirira neza kandi icyo twifuza nuko izina ryawe ryamamara icyo twifuza nuko imirimo yawe yamamara izina ryawe niryubahwe ubwami bwawe nibuse ibyo ushaka reka bibeho mu izina rya Yesu urakoze amen.